ntaguzishimira championa itangira muzu uzatwara igikombe. It is very boring. Nabakinye ntezo ko bitabushimisha n'abafana ubwabo mukwiye kuvuga muti this is too much. Birakeneye yuko tuzana challenge extraordinary. Gereza bayigura hano ku muhima abarekeramye ngo igiye he nabari bari hanze ya gereza. Kintu cyose kitwa impindura matwara. Cyose iyo kiva kikagera kiragora. Mugenzi wanjye Kabendera Shinani reka ababwire uka mwiza uri hano kuri stade Amahoro. Sana sana Kalidani ilibidi walau kukutana au kustoa timu tano kabla nta mwatagize ngora hano mu Rwanda nawe wanga mu mapadiri rero noneho natangiye kujya ntera umupira wa kabucu niho twatangiriyeho nta mupira y'ingwe y'impungu wari uriho gusobanura urya munsi birafunye warimo emosiyo cyane burya emosiyo burya ntabwo zikunda gusobanurwa ntabwo ari nk'uko twajyaga gusezera Tanzania cyangwa Mauritania cyangwa Malawi cyangwa Zimbabwe kuba twarasezeregana afamiye volcano nihereho turagereza muri football kwiheka kuri mukura kugira ngo tubane nayo nta gahunda yo kuyisimbura dufite ariko Rayon Sports imibazo nibwo igiye kubona abanyirayo nibwo igiye kuyibona noneho kwigira abanyirayo twashatse kujya muri TAS tugeze dusanga bitari ngombwa twizeye abanyamuryango bacu abantu twarabaye twarahangetse Freddy nizaki yivuzaga kureba Juvenal watitije umujyi wari kuyunganira abantu benshi bumvaga ari ibintu bidashoboka ariko kuri jyewe n'ibintu nari niteze ko bizaba uhari nabishimiye kundusha kurusha ari nagiye watsinze kiriya gitego ikintu cyose kugira ngo utsinde ntabwo ari kujyamo gusa kandi ikibazo ni attitude iyo ukora ikintu utakizi neza kandi udafite umurava wo gushaka kukiga no kugikorera ukabikora usa nkaho wumva aho ubizi akane ka kanya twabageneye kubagezaho bamwe mu bakinnyi bakanyujijeho mu mateka y'umupira w'amaguru mu rwego rw'isi utahiwe ni umudage Franz Beckenbauer yavukiye mu buzima bwari bugoye cyane ni mu karere ka Gelsing hano yatangiye gukina umupira w'amaguru afite imyaka 8 gusa y'amavuko mu ikipe ya AC Munich 06 yari umwana wa kabiri wa Franz Beckenbauer senior ndetse n'umufasha we Antoine Franz Beckenbauer akiri muto yagaragazaga ubuhanga buhanitse bwo gukina umupira cyane cyane mu bakinnyi b'inyuma akiri muto Franz Beckenbauer yifuzaga kuzakinira ikipe y'iwabo Munich 1860 dore ko ari no yakuze afana nyamara umwaka umwe nyuma y'uko ageze mu ngimbi z'iyo kipe haje kuzamo impinduka bituma ayivamo yerekeza muri mukeba wayo Bayern Munich hari mu 1959 akomeza yikinira mu ngimbi kugeza ashize imyaka 5 ubwo kuresheshe 1964 yashyirwaga mu ikipe nkuru ikipe yaje no kubera kapiteni nyuma y'imyaka 4 1968 ayigeza ku byishimo bitari byarigeze bibaho ayihesha ibikombe 14 mu gihe cy'imyaka 8 kimwe n'abandi bakinnyi bageze mu zabukuru babakeneye amafaranga yazabasajisha niko byagenze kuri Franz Beckenbauer mu 1977 yerekeza muri New York Cosmos akurikiye amafaranga muri iyo kipe naho yabahesheje ibikombe bitatu bya shampiyona mu gihe gihwanye n'imyaka 4 Franz Beckenbauer yari afite imyaka 18 ubwo yinjiraga ubwo yajyaga mu ikipe ya Bayern Munich nkuru mu minsi ye ya mbere muri iyo kipe yakinaga imbere ku ruhande rw'imoso ikipe ya Bayern Munich yarimo irubaka ikipe izabyitwaramo neza ku mugabane w'Uburayi ariko ahanini banje guhiga izi wabo mu gihugu nako byagenze bahita bagukana igikombe cya shampiyona 1966 n'igikombe cy'igihugu umwaka wakurikiyeho w'67 nka kapitene Franz Beckenbauer yafashije iyi kipe gutwara igikombe cyayo cya mbere irushanwa rimaze kuvugururwa rya shampiyona hari 1969 ibyakurikiyeho byari ibirori kuko bongeye gutwara shampiyona inshuro eshatu zikurikiranya 72 73 ndetse n'74 muri icyo gihe kandi nibwo Franz Beckenbauer yatangiye gukina nka myugaro ariko uyoboye abandi byo bita libero we n'ikipe ya Bayern Munich bahita bandika amateka begukana igikombe gihuza amakipe yabaye mbere wa Burayi inshuro eshatu bikurikiranye hari muri 74 75 ndetse n'76 ibyo byose byatumye isi yose imwitegereza biza gutuma mu 1977 ikipe ya New York Cosmos imuha amasezerano atari bwange bitewe n'amafaranga menshi yamugeneraga mu myaka 12 muri Bayern Munich yari yarayikiniye imikino 460 yaregukanye ibikombe 14 ikipe ya New York ikaba yari imaze imyaka 6 gusa ishinzwe
nibwo yafashe icyemezo cyo kugura umwe mu bakinnyi b'abahanga babayeho mateka ya Ruhago. Nyuma yo gutwara igikombe cya shampiyona cyayo cya mbere hari mu gihe cy'1972, byari byarigoye cyane kongera kumera neza kugira ngo icyisubize. Nubwo yari ifite undi mukinnyi wari ukomeye cyane nka Pele w'umunyabrazil, yari yaraguze muri 75, yari ikeneye undi mukinnyi wo ku rwego ruhanitse kugira ngo buzuzanye bagere ku musaruro. Nibwo rero baguze Franz Beckenbauer, nawe utaratinze kubageza ku musaruro. Hari 28 z'ukwa 8 1977 mu mukino wabo wa mbere, mu mwaka we wa mbere muri iyo kipe, Franz Beckenbauer yatumye ahitabera ugukana igikombe Super Bowl cy'iyo shampiyona ya Amerika. Umukino wa nyuma wabereye mu mujyi wa Portland, ikipe ya New York Cosmos ikina na Seattle Sounders iza no kuyitsinda ku bitego 2-1. Mu mwaka wakurikiyeho w'imikino, Franz Beckenbauer na New York Cosmos bongeye kubyitwaramo neza, shampiyona yose batsindwa imikino 6, bongera kukisubiza ku mukino wa nyuma batsinze Tampa Bay 3-1. Mu 1979, nta gikombe na kimwe iyo kipe yegukanye. Umwaka wakurikiyeho 1980 ari nawo wa nyuma wa Franz Beckenbauer muri iyo kipe, bongeye kwegukana igikombe ku mukino wa nyuma kuri finale batsinze Fort Lauderdale Strikers 3-1. Nyuma gusoza amasezerano ye n'ikipe ya New York Cosmos, yagarutse mu gihugu cy'Ubudage mu ikipe ya Hamburg SV. Imyaka 2 yahamaze hakinye imikino 28 binahesha iyo kipe igikombe cya shampiyona cy'umwaka w'1982. Ahaviriye muri iyo kipe ya New York Cosmos, iyo kipe yaje guhura n'ibibazo bikomeye bya mikoro yita iseswa mu mwaka wakurikiyeho. Nyamara ariko Franz Beckenbauer azahora afatwa nk'umwe mu bakinnyi b'abahanga iyo kipe yagize, kuko yabahesheje ibikombe 3 muri 5 begukanye mu mateka yabo. Mu gihe cyo kubasezeraho yashimiye cyane abakunzi b'iyo kipe. Mwarakoze cyane ku buri kimwe cyose mwankoreye muri iki gihe gihwanye n'imyaka 4. Ndabakunda cyane. Nubwo Franz Beckenbauer yagize ibihe byiza muri club ya Bayern Munich, Hamburg ndetse na New York Cosmos, ibihe by'umunezero nyakuri yabibonye mu ikipe y'igihugu y'Abadage. Afite imyaka 20 nibwo yahamagawe bwa mbere Ubudage bw'Uburengerazuba bwitabira igikombe cy'isi cy'66, aho iyo kipe yanakinye finale itsindwa n'Abongereza ku mukino wa nyuma. Mu irushanwa ryakurikiyeho ryo muri 70, iyi kipe yacakiranye n'Abataliyani hari muri 1/2 kirangiza. Ni umukino wagoranye cyane ufatwa nk'aho ari wo mukino mwiza wabayeho mu mateka y'umupira w'amaguru, warangiye ari ibitego 4-3 ari Abataliyani basezerera Abadage. Uwo mukino ariko wibukirwa uburyo Franz Beckenbauer yakinnye igihe cyose cy'inyongera yahambiriye akaboko bitewe n'uko yari yavunitse kandi guhinduranya abakinnyi byari byarangiye. Nyuma yo kuba hafi yo kwegukana igikombe cy'isi 2 bikurikiranye ariko byanga, byageze noneho mu 1974 mu irushanwa rye ryakiriwe n'Abadage. Cyari igihe rero cyo kwihimura. Baje kwitwa neza muri iyo mikino kuzageza kuri finale, aho baje guhura n'ikipe y'igihugu y'Abaholandi. Ubuholandi bwari buyobowe n'umwe mu bakinnyi b'abahanga bita Juan Cruyff, baje kubona penaliti bayinjiza mu munota wa mbere, ikaba ari nayo cyo gitego cyabonetse amateka ya finale z'igikombe cy'isi kikinjira nta mukinnyi w'umukeba ukozeho. Imbere y'abafana 75,000 b'Abadage bakomeje gushyigikira ikipe yabo bayitiza umurindi. Nyuma y'iminota 25 babaye igitego 1-1 nabwo kuri penaliti. Ku munota 43 uwitwa Gerd Müller wari rutahizamu w'Abadage yaboneye igitego cy'insinzi cy'uwo munsi. Franz Beckenbauer ufatwa nk'aho ari we myugariro wabayeho urusha abandi ubuhanga amateka ya Ruhago, afasha bagenzi be kwirinda ubuhanga bw'Abaholandi muri uwo mukino. Umukino urangira utyo kuko yari na kapitene igihugu cyose cyamufashe nk'intwari uwo munsi. Ariko si ubwa mbere atwaye igikombe mpuzamahanga. Tugarutse gato mu 1971, nyuma yaho abereye kapiteni w'ikipe y'igihugu, umwaka wakurikiyeho begukanye igikombe cy'Uburayi 72. Ryari rushanwa ryabereye mu gihugu cy'Ububiligi. Amakipe yari akomeye 4 Iburayi yaje kugera muri 1/2 kirangiza. Ubudage buhura n'Ububiligi bwakiriye mu gihe Hongiri yakinnye na Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyeti. Ka kapitene, Beckenbauer yatumye iyi kipe yitwara neza isezerera Ababiligi ku bitego 2-1 byose byinjijwe na Gerd Müller wari rutahizamu ugikura nkota wari ugezweho icyo gihe. Ku mukino wa nyuma, Ubudage busezerera Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyeti. Igitego 1 mu gice cya mbere no mu gice cya kabiri haboneka ibindi 2-3 ku busa. Umukino ntiwahindutse, ni nacyo gikombe cy'Uburayi cya mbere Abadage bari begukanye. Hakurikiraho igikombe cy'isi rero 74 twavuze ko begukanye, bari babaye igihugu cya mbere gitwaye igikombe cy'Uburayi n'icy'isi bikurikiranye. Mu gikombe cy'Uburayi 1976, Ubudage bw'Uburengerazuba nabwo bwari bumeze neza. Nyuma yo gutsinda Yugoslavia 4-2 muri 1/2 kirangiza, bahuye na Czechoslovakia kuri finale. Baje kwishyura ibitego 2 muri uwo mukino. Amahirwe make bagera kuri za penaliti, Czechoslovakia batsinda 5-3 yegukana icyo gikombe.
Mekendi Bauri kandi ahora yibukwa nk'ari we kapiteni w'ikipe y'igihugu y'Abadage wabageje ku musaruro mwiza kurusha abandi. Nubwo kwegukana igikombe cy'isi kirindwi na kane twavuga ko ari byo byishimo byiza Mekendi Bauri yagize, ntawashidikanya ko gukina yavunitse akaboko muri kimwe cya kabiri kirangiza cy'1970 mu gikombe cy'isi ari cyo gikorwa cy'ubutwari gikomeye kurusha ibindi Mekendi Bauri yagize. Ahagarikiye gukina umupira w'amaguru mu 1983 akiri imikino isaga 500 mu makipe atandukanye ndetse n'imikino 100 mu ikipe y'igihugu, benshi batekerezaga ko Franz Beckenbauer agiye gufata akaruhuko, ariko siko byagenze. Igihe cyose yafataga umupira w'amaguru nk'aho ari bwo buzima bwe, yakomerejeho rero ahinduka umutoza. Ahagarukiye avuye muri Amerika, yaje kugirwa umutoza w'ikipe y'igihugu y'Abadage asimbuye Joop Derweiler. Mu 1944 afashe ako kazi, inshingano ze za mbere zari zo kuzitwara neza mu gikombe cy'isi cy'86 cyabereye muri Mexique. Kuko ikipe y'Abadage yarageze kuri finale ubuheruka y'iryo rushanwa, abafana ntabwo bari bakeneye ikiri munsi y'uwo musaruro. Batangira neza rwose mu mikino, baza kugera kuri finale ariko bahacakiranira na Argentine yari yobowe n'umukinnyi w'akataraboneka Maradona. Batsinzwe ibitego bibiri baza kubyishyura, ariko bigeze ku minota 83 Argentine batsinda icy'insinzi, Beckenbauer na bagenzi be basezererwa batyo. No mu myaka ine yakurikiyeho bongeye guhura na Argentine ku mukino wa nyuma w'igikombe cy'isi, ariko icyo gihe noneho bari bameze neza. Ikipe yobowe n'umutoza Beckenbauer ibona igitego kimwe cyabonetse ku minota 85, penalty yinjijwe neza na Andreas Brehme, begukana batyo igikombe cy'isi yari finali ya gatatu yikurikiranya baratsinzwe ebyiri ziheruka. Cyari n'igikombe cy'isi cya gatatu Abadage batwaye. Beckenbauer yahita yinjira amateka nk'umwe mu bantu babiri, we na Mario Zagallo w'umunyabrezil, ushoboye kwegukana igikombe cy'isi ari umukinnyi, akongera kucyegukana nk'umutoza. Yaje gusezera mu ikipe y'igihugu nyuma y'icyo gikombe cy'isi cyo muri 90, atoza amakipe anyuranye harimo Olympique de Marseille mu Bufaransa umwaka umwe, anahesha igikombe cya shampiyona. Nyuma yaje kugera mu ikipe ya Bayern Munich, ahatwara igikombe cya shampiyona 1994 ndetse n'igikombe cya UEFA Super Cup aho ku mugabane w'Uburayi muri 96. Ntabwo ari umupira w'amaguru waraje inshinga Beckenbauer mu buzima bwe gusa, yitabiraga n'ibindi bikorwa bisanzwe. Hari mu kwa 11 kumwaka 2004 yari umwe mu byamamare byitabiye Six Village Campaign. Ahangaha ikaba bwari uburyo bwo gushyikira abana batagira kivurira. Icyo gihe arimo nk'umusifuzi. Nibyo nari nifuje ko naza hano nkasifurira aba bana. Nge nemera ko abakiri bato aribo nkingi y'isi dutuyemo, cyane cyane ejo hazaza. Tugomba rero kubakorera buri cyose dushoboye. Uwo muhango wari wabereye i Leipzig mu gihugu cy'Ubudage, wari wanitabiriwe kandi n'umunyabrezil Pele bakinanye mu ikipe ya New York Cosmos. Nyuma yo kureka gukora ibirebana n'umupira w'amaguru mu buzima bwe bwa buri munsi, yaje gukomeza ariko kubyubahirwa aho mu gihugu cy'iwabo ndetse no hirya no hino ku isi. Hari mu gushyingo kwa 2005 yaje guhabwa umwanya wo kujya kuganira na Papa Benedict wa 16. Nyuma yaho hari mu kwa kabiri kwa 2006 yanabonye andi mahirwe yo kugana kandi n'uwari minisitiri w'intebe w'Abongereza Tony Blair, yari muri gahunda Abadage bihaye yo gusakaza igikombe cy'isi cya 2006 bari buzakira. Ni no muri uwo mwaka kandi yaje kurushingana AD Bumester wari ubaye umugore we wa gatatu. Reka twifurize Beckenbauer amahirwe. Icy'ingenzi si igihe bibereye cyangwa aho bibereye. Ubwo bukwe bwe bwa gatatu bwabaye mu ibanga rikomeye cyane, ariko kandi aho bumenyekaniye ntibwakiriwe neza n'abantu bose, kuko Beckenbauer yari akuriye abateguraga icyo gikombe cy'isi cya 2006. Gutegura ubukwe rero mu irushanwa hagati benshi babonaga nko kwikunda. Tumaze ubundi kwifata nk'akamenyero ko Beckenbauer isahire yose wakumva yashinze urugo. Urugo rwa mbere rwa Beckenbauer yari yararushinze na Brigitte, ni narwo rwamaze igihe kirekire. Bashakanye mu 1966, baza gutandukana mu 1990. Ni no muri uwo mwaka yaje guhita ashaka undi mugore wa kabiri Sibylle, bamaranye imyaka 14 batandukana mu mwaka 2004. Franz Beckenbauer yagize abana batanu. Wa mbere amubyaye ku mukobwa babaye inshuti ariko batabanye, naho kuri Brigitte bagiranye abana babiri aribo Stéphane ndetse na Michelle. Yaje kugira n'abandi bana babiri Noel ndetse na Francesca ku mugore we AD babana ubu ngubu. Nubwo hari abantu banenze Franz Beckenbauer ko yateguye ubwo bukwe bwe mu gikombe cy'isi, ariko kandi yakagombye kubishimirwa. Impamvu nuko bwakagombye kuba bwarabaye imbere yaho, ariko akomeza kugenda abwimura kugira ngo abanze yizere neza ko buri kintu cyose kiri mu mwanya wacyo, kugira ngo Abadage bazakire rimwe marushanwa meza yaranze amateka y'igikombe cy'isi hari 2006. Icyo gihe Abadage batozwaga na Jürgen Klinsmann n'abakinnyi nka Lukas Podolski wari ukiri muto, wa Michael Ballack bameze neza, ndetse na rutahizamu Miroslav Klose mu bihebye. Hari icyizere kuri Beckenbauer ko ikipe y'Abadage yari buzitware neza mu iryo rushanwa. Gusi nta gushidikanya ko bashobora kuryegukana. Ingufu za mbere barazikesha ku murindi w'abafana, kuko bazaba ari iwabo mu rugo. Mbona ubushobozi buhagije mutoza Jürgen Klinsmann kuko yakora ikipe ishyize hamwe kandi ikegukana kiriya gikombe cy'isi. Birashoboka cyane rwose.
Ayo magambo ya Beckenbauer yarashingiye ku cyizere n'abandi bafana bari bafite aho ngaho mu gihugu cy'Ubudage. Dore ko yizezaga abakunzi b'umupira amaguru ko buri cyose kiri mu mwanya wacyo kugira ngo irushanwa rizagende neza. Nibyo, akanama gategura irushanwa kariteguye. Leta nta kitadukoreye, nta kibazo na kimwe rero kizavuka muri iri rushanwa. Ni nako byagenze irushanwa ry'igikombe cy'isi ya 2026 byagenze neza cyane. Rirebwa n'abaturage uterateranije bagera kuri miliyari 26 na miliyoni 290. Abo ariko ni umubare urenze abaturage batuye isi bitewe n'uko mwibarurisha imibare bafata ko abarebye umukino ukurikiyeho baba batandukanye n'abarebye uwabanje. Nubwo akenshi atari ko kuri, umukino wa nyuma wonyine wakurikiwe na miliyoni 715 ku mateleviziyo hirya no hino ku isi. Gusa Abadage ntabwo bawukinnye, bari barasezerewe muri kimwe cya kabiri kirangiza basezererwa n'Abataliyani ku bitego bibiri ku busa. Ubuhanga bwa Beckenbauer butuma inzobere mu mupira w'amaguru zemeza ko ariwe mukinnyi w'inyuma nka munyugaro wabayeho urusha abandi bose banyuze mu bibuga by'umupira w'amaguru hirya no hino ku isi. Izina rye ryaramamaye cyane mu rwego rwa ya Pele, ba Maradona ndetse n'abandi. Mu gushyingo 2006 yaje guhabwa igihembo bise Golden Victoria bitewe n'akazi gahambaye yakoze kugira ngo Abadage bakire neza igikombe cy'isi. Agishyikirizwa n'umuyobozi w'Abadage Chancelier Angela Merkel. Ntiyigeze acika intege mu gutegura iri rushanwa. Ryagenze neza, isi yose yaradushimye. Nta n'impaka zagombye kugirwa, rwose igihembo niwe ugikwiye. Icyo gihembo ni ubwa mbere cyari gitanzwe, gishyikirizwa rero Franz Beckenbauer. Ariko Golden Victoria si cyo gihembo cyonyine rukumbi yegukanye mu buzima bwe, kuko gisanga ibindi byinshi yegukanye. Mu rwego rw'amakipe yatwaye ibikombe 22 ndetse na 14 ku giti cye nk'umukinnyi, na 3 kandi yatwaye nk'umutoza. Igihembo cye cya mbere yakibonye mu 1966, aho yagizwe umukinnyi muto w'umuhanga wagaragaye mu gikombe cy'isi 36. Umwaka kandi yagaragaye mu ikipe y'igikombe cy'isi, aza no kugirwa umukinnyi wahize abandi bose b'Abadage bakina hirya no hino ku isi. Icyo gihembo yanagitwaye izindi nshuro 3 nyuma yaho. Ikindi gikomeye yagezeho ni ugutwara umupira ukoze muri zahabu Ballon d'Or. Hari mu 1972 yongera kugitwara mu 1976. Yahawe igihembo cy'ibyo yagezeho byose mu mupira w'amaguru, ahanini bifitanye isano n'Abadage. Agishyikirizwa n'uwari minisitiri w'umutekano muri icyo gihugu, Wolfgang Schäuble, muvandimwe Franz Beckenbauer. Reka mfate uyu mwanya mu izina rya guverinoma ndetse n'abatuye igihugu bose, tugushimire ibyo wakoze byose mu buzima bwawe bw'umupira w'amaguru. Ni igihembo kuko yari akwiye, kuko Beckenbauer ahantu hose yanyuze yagiye yegukana ibikombe, yaba umukinnyi ndetse yaba n'umutoza. Abakurikiranira hafi umupira w'amaguru bemeza ko Beckenbauer ari umwe mu bantu bake bakagombye kuba barayoboye ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu rwego rw'isi FIFA. Ushobora gukurikira iki cyegeranyo n'andi makuru n'amateka y'imikino kuri YouTube channel Muramira TV. Kanda ahanditse subscribe maze ujye uba mbere kumenya ibishya bigeze kuri iyi channel, ube wanashobora gutanga ibitekerezo n'inyunganizi. Beckenbauer voisine Ramos. Siwaritse kubehe cyo. Ni nago namubonye ariko muhuye wamumenya. Nuko wamumenya se n'ukuntu umwe abantu bihariye bafite ukuntu asa rwose ubona guteye ukwe utandukanye. Uvuze ngo muhuye wamumenya wagira ngo baraturanye. Uyameze uko wahura na Cristiano cyangwa na Zidane ukamuyoberwa. Igihe wamuyoberwa. Ngaho, gute se. Kereka yiyoberanyije. Batiyoberanyije ari nk'uko ateye. Rega abo ngabo yarababonye. Niwe wari perezida wa Bayern Munich. Rero Franz Beckenbauer ni umwe mu Badage bakaze, ni umwe mu badefenseri 11 b'ibihe byose, niwe uyoboye kwanza. Yagize rero anniversaire ko Franz Beckenbauer yavutse tariki nk'iyi muri 45 muri 45 umuvu ukuntu ari zamani ntambara y'isi yari soje yari irangira ikirangira. Ubu ngubu bari bari muri nyuma yaho, ariko igitutumba ntawe uzi iyo bigana. Beckenbauer rero yubahwe, natwe tuvuze ko habaye haba defenseri benshi b'abahanga, ariko nta n'umwe wigeze uganza Franz Beckenbauer. Ubundi tuzi ko akamaro k'umudefense ubundi ni ukuguma hariya inyuma ugaproteje izamu ryawe ku buryo nta muntu wahasunutse amazuru. Hari abagiye babikora neza cyane ku buryo ubwo bagasa nk'aho bayoboye umupira, bakabajyanye nk'aba bagabo twita abasenateri, buriya abasenatori bosi ni abantu baba bafite ibitekerezo biri très avancé reba kure cyane. Ubwo rero Beckenbauer iyo urebye umudefenseri wenyewe bafatwa nk'abasenateri, bari abantu kabisa, wenda badakunze guhabwa ibihembo
cyane mpuzamahanga ariko hari abadefanseri bakwereka ko nta nzira ihari nawe ukabibona ubuhanga aho ufite bwose akabonye nka Cannavaro abwira abatsereti ntabwo nta nzira ihari muri mondiali nubwo ngo rero uziko no kugira ngo ube umurejandere cyangwa se intwari y'umupira w'amaguru uri umwataka bigoye imibare igomba kuguha kuvugira abo hagati n'ibindi bindi ariko yurebye abadefanseri twa twavuze ko ari 11 bibihe byose urutonde rwarakozwe bigaragara ko nta nuzinjiramo vuba hangaha harimo rero Franz Beckenbauer umudage wagize yubire ubayoboye hakaza Nilton Santos hari ufite icyo muziho yari umunya Brazil yaramamaye cyane Nilton Santos ndetse yanegukanye igikombe cy'isi bien sûr hakaza yanakinye match 2004 atwara bikombe bijye bitandukanye iwabo mu gihugu cya Brazil hakaza undi bitaga Bobby Moore yes we nduva mu muzi mu muzi he fazi Bobby Moore muzi fugishukuri ndavuga mu mateka nyine kuko niba mubonye ariko umuzi iki kimwe ariko yari kapitene w'Ubwongereza urumva vutwara uzi ko Ubwongereza bufite igikombe cy'isi kimwe niwe ari kapitene uzabona abagabo batatu bari imbere ya stade Wembley ama stati yabo ni Bobby Moore ni Geoff Hurst na Charlton cyangwa ni okay Bobby Moore rero ubwo ari kuri rutonde nawe mu defenseur ari umuhanga utari na muremure cyane ko yarazi cyo bita man marking kuzirika la adversaire undi uri kuri rutonde ko naba defenseur 11 nta wundi muntu binjirira amateka ruhago nk'abahanga barushije abandi hari witwa Giacinto Facchetti l'italien umutaliyani eh Inter igeze kuyoboya isi imyaka 2 muri Grand Inter ni wari mwenyemari hari inyuma kabisa avuze ubuhuha bica bigacika natwaye n'igikombe cy'uburayi kibihugu hakaza witwa Carlos Alberto Torres uyu ngo yarazwe nawe nubwo yakinenye na ba Pele na ba Zico na ba Garincha ariko nawe yagize uruhare rwo kwikorera izina rya ba legendaire ubundi gukina na barabagabo ari ukubititse Brazil yegukana igikombe cy'isi cyo muri 70 anacyo cyanyuma cya Pele uyu ni wari kapitene w'iriya kipe ifatwa nkariyo national ibihe byose harije tubona Crebe tukabona ama national tukabona za selection bura nubwo tuvanga igihugu iki niki ngo Espagne yikigiye ngo shangwa yari ikomeye aba Faransa b'98 ariko Brazil mu 70 niyo kipe y'umutamenwa yabayo cyane yabo batwaye tuvuze ba Pele na Baziko n'aba ba Alberto Torres hakaza uwitwa Beckenbauer ngira ngo ntabwo tumugarukaho abandi tujya ngo tuze 11 abitwa Elias Figueroa w'umunyashiri uyu nguyu yaragurukaga nawe yamaze igihe kinini niwe mu defanseri ufatwa nkaho niwe mukiri umunyashiri w'ibihe byose nubwo hari n'aba Sanchez bakomoka n'abandi benshi ariko nta muntu wamwigiranye hari witwa Gaetano Scicchiera w'umutaliyani niwe arazwi cyane hari Franco Baresi uramwibuka ariko umutaliyani umutaliyani nawe yari rutare Baresi yakoze amateka champion esheshatu na champions league eshatu abwira Miras ati hasta la vista nagira no kuri finali y'igikombe cy'isi 94 barahatsindirwa hari witwa Lothar Matthäus cyo Matthäus rero namumenye yari amaze kuva muri defense yaragiye bajye mu kinyo hagati ariko Matthäus yari umwitekereza ko umuntu wageje mu itego 180 na bingahe gukije 84 mu buzima bwe ntabwo akomera ko ari mu defense ariko ni umudage w'umuhanga anse afite ni nka yoshusho ya Beckenbauer yavuba se wahaye Ballon d'Or mu 90 se ibaze mu defense utwara Ballon d'Or hakaza Paolo Maldini wowe muramuzi mwese na Roberto Carlos na bo 11 bihe byose na abadefanseri 11 ya kuza updating akiyongera mu ndese nta Ramos kare ariko Ramos uzi ko ashatse yakwinjiramo yamara Ramos yes ashaka kuza Ramos mbona ariwe kandida imbere ye mbona gutekereza kwitwa Fernando Hierro oya Hierro yari muto kubijyanye na national Hierro nta kintu yahesheje national siye ko ntacyo yari ariko ni umudefanseri ariko nka Ramos za Champions League igikombe cy'isi cy'Uburayi Hierro ni iki Ramos arivuze baraba 12 ahubwo ibitego bapodetinze yazajyamo ahubwo menye uko gikina wenda azongeraho n'ibindi akaba yajyamo kabisa cyane ariko nta wundi wapfa kwinjiramo Sale Selimu upfuye 2002 yabaye perezida wa yarahira igihe kirekire no tumye yarahira imero uko imeze kipe y'ikinyejana cyose cya 20 ku butaka bwa Afurika uzi ko banakinye na Real Madrid kuri match y'ikinyejana mwari mubizi bavuga bati ikipe y'ikinyejana cya 20 Dejan Stankovic umuserbe yavutse 2008 ku munsi w'1985 ariko na 1995 igikombe cya FA Cup cyaribwe aho cyari kibitse Birmingham
ku munsi mu 2014 nibwo Oscar Pistorius yakoze bya bindi yishe umukunzi we Oscar Pistorius murebe ko ntawe wone ukunda kufiteza anniversaire zindi iyi munsi hari uwitwa Sylvain Birich Eko, Slaven cyangwa Slaven Birich The Rock and Roll toje za Iskwa ya bora ya yagiraga amate amaherena yafite na orchestre ya rock yaracurangaga muri ano muhanzi Slaven Birich wabo mutoza muri za West Ham na je mwibuka namwubahira 2008 akubita abongereza basanze kuri Wembley arakubita agatwe n'umuzaje mu gikombe cy'Uburayi ari kumwe na Croatia yarabaye ati nubwo ntacyo twebwe tukirwanira twamaze kwikarifiya ariko yarayikubise tugomba kubatsinda iyo rero yatoje za West Ham kagabo kari yoboraga abongereza kwitwaga nde we si nindera we w'umutaka McLaren Steve McLaren umutaka ati byamutaka umenye ari wa mutanze nzi ko n'umuzungu ugenda mu mutaka ibihe byose yitwikira umutaka no kuzuba n'ubundi ariko yatsinzwe hari imvura hari imvura none hari imvura ya ubwo rero Sylvain Birich abantu bamuzi muri za West Ham Sylvain Birich Slaven yakoze izina ubundi nk'umukinnyi mu Croatia 98 Croatia kubisa abadage muri kimwe cya kane bitatu yihuta kimwe cy'umunani si nibwo bakuyemo ariko demi finale bakurwamo n'abafaransa bategukana umwanya wa gatatu Sylvain Birich rero yariyungirije uwitwa Zvonimir Boban ba kapiteni ya umwaka ushize rero yatozaga West Brom abantu baramuzi muri Premier League hari Eric Abidal ego kwezi izuye n'abakinnyi b'abahanga Abidal ashobora kuba umuntu wagize uruhare mu irimbuka rya Barca yikine neza agira gute ariko uburyo yitwaye muri management yari yari secretary mu bya recruitment kw'abakinnyi bagiye bazana bose ku mafaranga by'umurengera mishahari iki n'imfube ya hari yari umujyanama utari we rwose hari Dejan Stankovic namuvuzeho hanyuma na Jordan Ayew yagana wabahungu bo kwa Bedi Pele nawe uyu munsi yaravutse igihumbi 991 ndabona abo ngabo aribo bazwi mfite mu bandi ni abantu basanzwe narebye mburamo benshi cyane ariko mfite nk'abantu nk'icumi Jean Baptiste Uwizeyimana Ndwezu Emma Shani yavutse 11 Nzeri n'ishimwe Chris Uwizeyimana Jean Baptiste yashyizeho kino mu ikipe ya Mukura cyagiye cy'abanandu exact 98 na 992 gutyo Chris Sibomana ndetse na Ishimwe Tabita n'uwitwa Yezu Beti irakoze Deborah Bosco Nzayisenga Evariste Ategekimana na Ishimwe Pasi Cyengereje isi na Calixte Nsengimana Alice Ngabire Munezero Gene Gisirene Wanyirigira na Sharon Higiro na Kamasha Joyce n'uwitwa Shyaka Junior na Wonzi bagize isabukuru benjoyinge benjoyinge byose byo bashaka singiye kuba mfite ari Daniel Mbarushimana Hozagai akaza Maurice Kabandana uramutse yego umunyamakuru muheruka ariko akora kuri mu ngoro y'Inteko Ishinga Amategeko n'ubundi hari ishinzwe itumanaho yubahwe rero Kabandana Jean Maurice yagiye bari no kwizuba izuba rirashe rikirimo naryo ryagiye nka Scandinavia nka Traco ntiri gihari nabo nabo rero mukanya mfite umwe umwe wenyine araba duwaye duwaye ubwo ni duwaye bamwita Miki Deborah Munezero yazirase warivuze neza Deborah Munezero bimvugire neza mu buryo buri romantike ariko Deborah nta muntu wibitseho ni Deborah nanjye naryitaga Deborah tunasuze Deborah by the way ni Deborah gato kitwa Deborah kabagara muri fantastic oya kanizio ni kwa kundi warivuze da ni ko barivuga batutanye beef ariko nta muntu wazine yibitseho oyibera anniversaire wazine naje gusanga bafite mu mezi atatu si nkora anniversaire ngo ndamenya bayikoze ubwo rero turaje tujye mu makuru anyuranye volleyball football ari Kigali yaraye itsinze ariko kuri Burembe none bibiri kimwe ku kipe mu birwa ntacyo bitwaye ariko ni bibiri kimwe ku kipe mu Kigali yubahwe Lesir none se ubwo nuwe butumwe ihaye ihaye motema pembe ku itariki 18 nibwo ibintu bizagaragara hano yubahwe yubahwe se manje nago twemeranyije kipe akabaye yanganyije bibiri kuri bibiri hari ahantu umwana yashengaguye abantu bose baraterura bakubita hasi muri box ati penalty dukomeze hari umusore nabonaga ku ruhande nuwo nguwo afata umupira ugasanga yahoze kuri sikoro yakenze Kristi yenda gucika mo kabiri match byarangiye bibiri kimwe ntabwo byari bibiri zero ese ugurumva ikipe kwa kwishyurira iwayo
umva nyine ngo maze kanisi tutabeshya nyo sibye ko nyuma yaho imanukira kipe Nyagatare wahise ujya kuri AS Kigali ariko kuko ushyigikiye ko AS Kigali tsinda bigoranye ikipe ntago vuga ko umuntu arebye umupira ibaza ahantu president wa federation aza kureba match atipe imeje covid bakamusubiza yo ngenda umva vazi umuntu arebye umuntu arebye umuntu kumuntu arebye uriya mupira AS Kigali igice cyakabiri igice cyakabiri yagize ikintu nakita nka over confidence baregeje kuko igice cya mbere cyo barashe ikipe ikipe kugejejemo kimwe urarengeje nanone nese iki cyagiyemo ku munota kangahe nyine mbwira cyagiyemo ku munota 53 ubwo ngubwo ni gose kibaye biri kimwe wahituregeza ku munota 53 igice cya kabiri bagitangiye baregeje oya ho ya wibeshye kuko igice cya mbere ya Kigali ya tatira yihusha kanisi yo nokuri nukashake gusetsa abantu ntagaru gusetsa oya AS Kigali tamadeshe mu defense muri kafu bireme AS Kigali tamadeshe mu defense ni hura ni yaracitse no muri kafu gusetsa ni n'amategeko ya Kigali yagize biro bya byitego cyanze muri kafu birimo ra oya biracyakora ariko urebye uburyo AS Kigali yaremye muri minta ya mbere no gufana ni iki bikanya ibitego biri kuri kimwe wiva ngo ko umukino wagenze ibyo byose nabyo birimo kanizio iriya kipe AS Kigali yayirushaga pe muri 55 n'iki cyambere urebye uburyo kiye ikipe AS Kigali yaremye ntuvemo ibitego bitubutse bikarangira ibitego biri kuri kimwe bisa naho byabigayitse kuko bitubihuza n'umukino wa Rapa wasize ishize ikipe iyo kipe yizukuri hari umuntu wari uyize imbere no yuko AS Kigali itombora ubivuga akemeza yari ifite wari uzi no kipe ya AS Kigali mbere yuko batombora na AS Kigali uyimenya nk'izina ubundi iyo AS Kigali yo urimo kuvuga ifite iri zina ku ruhando mpuzamahanga yo si underdog oya ikipe isoka inshuro nyinshi mbese irasoka igerageze ko wagiye kwinjiza amatsinda akaburaho akantu kangana n'urwara buri gihe ntibira mu majonjora oya hari igihe igeze kurenga amatsinda aba mbere igeze kurenga amakipe abiri igiye kwinjira amatsinda mbese ko itagiye ivamo bigoranye ariko urumva ariko ikipe zirayizi ikipe isohotse inshuro eshanu harimo zingahe zikurikirana n'ikipe y'amahirwe kuba yasohoka izakira umukino wa kabiri ni ukuvuga ngo iri hejuru y'iki icyo rero nandimo nkubwira nakozaga nti uyu munsi ni ubuhe butumwa AS Kigali ihaye Daring Club Motema Pembe na gito ubutumwa buzatangwa ku itariki 18 ubu ntabuhari rero ntabutumwa yatanze reka tuvuge ko ntabuhari ariko ku itariki 18 ibyo amaso yanyu atarabona ibyo amatwi yanyu atarumva ari yateye za bitanu yewe ntabeshya urugendo AS Kigali uko irutangiye ndabona irutangiye nabi nta cyizere impaye ko izahagara imbere y'umuzahirwa ucenga n'ibyatsi oya imbere y'umuzahirwa ho nta kintu izakora kuko hano agombaga kuza ikayitera nka bitanu ikayibwira ati n'ikindi gihe ikabira yititije ubu na roturu izaba intambara wenda reka tubyizere simbizi ariko agakipe uburyo jezi zakoze abantu bari bagize ngo nta nini nimero zanditseho busti nziza yenda kuri AS Kigali niba yamaze kwishyura amafaranga ishobora kuzaba yongeyemo sefu kuko izaba yongeyemo sefu bahita bamwongeramo muri icyo cyiciro se ikibazo urishyura ntabwo iyi mace bayikina nubwo bakishyura ni icyiciro kizakurikiraho ntabwo byashoboka nyine bamaze gusezera ntuzaba bamaze gusezerera iyi ni icyiciro gikurikira gukurikiraho bo bakina nabo bakina nibyo nyine nimo kuvuga none se kuzayisezerera ese he ni urwo n'urucabana oya ahubwo urucabana umva icyo kiki ntushaka kugenda ushyira n'umunani wawe wose umva se icyo ndi kukubaza kintu ubundi ikibazo yari ifite nuko n'abakinnyi batari bahari oya ntabwo navuga ngo AS Kigali nta mitore zifite ari njyewe mfite Pierre n'abashumbe baca barabara bose n'abaharu nabona aho biyongereyemo n'abantu bose umva bitatu byo byari kwari biki hari kugira ngo na roturi itakaza agaciro oya ikintu kimwe nemeranya aho nawe ntago navuga ko kuri kiriya kuntuza ku munsi w'ejo yagize ikibazo cy'abakinnyi wenda ifite abakinnyi twavuga ko wenda bakomeye batakinnyi ariko nanone n'abari bahari bari bahagije kuba bacyura mu kino kandi ku bitego byinshi kandi uko AS Kigali izakina na mama na Daring Club Motema Pembe kandi na shampiyona irakina hano mu Rwanda shampiyona izaba itaratangira uwo munsi nyirizi nabo bazakina nibwo twebwe shampiyona izaba itangira itimu noneho AS Kigali tuyibwiye tuti mwimuke muve muri ibyo mwari murimo mwimuke hari rero iyo bita Jaka Safari Limited ni ikigo nyarwanda gishinzwe kwikorera imizigo gishobora gutwara imizigo yose ipakirwa nko kwimura abantu kwimura ibintu n'ibindi byose byakenerwa gutwarwa bivanwa hamwe bijyanwa ahandi mu gihugu hose
mu gihugu hose byose bamuri kubyumva eh mu gihugu hose Jaka Safari Limited nicyo ni ikigo gifite icyo bita uburenganzira cyangwa se lisansi cyahawe na rura yo kwimura abantu nibiri nicyo kigo kibifite n'umuntu uri mu ntara bamwimura icyo nkubwira n'ukuri kwambaye ubusa but ni nabo noneho nati baze abantu batanga facture IBM ubundi bano bantu bandi tubona nk'abamama uramu kugenda wabona umuntu ukabona ukavuga ati hari akuri merezi yakangaye haparika ati za atugiye ushaka kwasanga Daihatsu ihaparitse yakwimura wagiye kumuhanduka mukavugana ku byiciro kamwishura muri cash ama mobile kaguye iminota 30 watindika gusiga ku muhanda ni kugeza yo neza uri ibigo by'amashuri muri kwimuka kora abonye ibigo bikunze kwimuka bijya ahantu heza abantu ku giti cyabo ibigo by'ubucuruzi we niba ushaka kwimuka ama banki niba ushaka kwimuka gifata ikigo gikora n'abantu bazwi bitwa Jack Safari bityo bari baguhana facture uzashobora kujustifya igihe gutitiza bikugeze kuri cyangwa crossing umwaka urebe uko byageze ubwe ndibuka ko nkuri ibintu rusizi muvero 40 nzijyana mu turere 30 wenda banci 1400 ingahe kandi facture ibiye mu ngiyi ukabikwise mu mpapuro tayari bubawe nimero zabo rero umutekano w'ibintu byawe nabyo byongerewe abantu bajya bibira mu nzira bari kwimuka abantu bagerayo bakabura ikintu niyo mpamvu Jack Safari Limited yaje nk'igisubizo bashobora no kugwa n'imodoka ziherekeza yo koruteje ibintu byawe niwe ushaka uri nk'umukire yifuza imodoka iherekeza ibintu byawe bwo rero nakubwira nimero zabo ni 0781 9500505 ndayisomye 0781 9500505 1500 uyanditse ahantu ushaka kuzakina kwimuka anytime bafite na email ushatse wagiye wandikira kuko bo barahana abantu babataramu email ni jacksafarilimited12 kujya mu byumve neza ni Jack nyine na Jana Anaka Jack na Safari Safari nta muntu azi kuyandika limited yabizinze bibihinnye na ka erikarekare na tanada umuntu na kabiri jacksafarilimited@gmail.com Hey, Jack Safari Limited ku 12 ati gimeye. Volleyball. Hago byari byoroshye. Kenya yatashye. Ababaye bose niko gahinda nyifite na nubu. Kenya. Irakubititse. Ariko je mbona no finali n'umwaka izamera nk'ibushize. Mbona je ari Cameroon na Tunisia. Birabiri biragaragara. Nizira niko bimeze nta uzizahurira. Kuko urareba mu nzira ya Cameroon ukabona nta uzakandiraho. Sinzi mwebwe muri kumdereva urebye wambwira ko muri iyi nzira ya Cameroon Nigeria se suko kwitwa vuba uyu munsi saa 3 kubusa u Rwanda na Maroc usibye bitangaza byaba rubucabana kuri Maroc ariko kutavuga kuri match y'u Rwanda na Uganda tubigarukaho nibyo ndimo nkubwira noneho ubwo urumva kaho ngaho Maroc wenda na Cameroon demi finale kandi Maroc ntiyakandagira kuri Cameroon Cameroon ni inkuba ikabigeze finale none se Misiri no gukunzimba umuzayi rwase nko guhana umwana so gukubita muri sansi ni kata kwishyura cyane Misiri n'abagande abagande ni umuntu umwe ni bongomo oya mayitwa ndekwere uyu nguyu yitwa ndera umutipe wa 14 umugande n'umukinnyi umwe rega buryo bugande bufite okero no okero wenyine abandi wabonaga ko hakintu bibitse none se bakandagira imbere ya Misiri ko tuyibona n'ucabana demi finale se Misiri izapiga Tunisia kari derby toroshye se ubugande rwo bwazamutse ari bwa kabiri none se ndi kuvuga tsinzwe tatu tsinzwe n'u Rwanda rega Rwanda n'abagande bagiye gukina bose barabonye itike bashaga match z'ejo rero uko zasozaga amatsinda hari n'izitarabaye kubera ko hari ikipe yagiye iterwa mpaga zose ubwo ni covid irwaye hose niyo mpamvu ari izabi yanyuma nuza kave mbese sinabanyanditse ko ari ikibazo cya mikoro mbese sitaha bahise bayisezerera bayi disqualified oya buzi yananiwe kwishyura $1,000 cyo kwiyandikisha ese ubwo yagera hano itari yandikishije ni ukuri nyine urumva wazi ukajya mu marushanwa wamara kuhagera ukiyandikisha wenda baraje bakomeza batera injuga bavuga bati njye nabonye itangazo KVB yashyize hanze mbere y'uko irushanwa ritangira bavuga ko bari bahaye umuburo ama ekipe yose yo kwiyandikisha baha amasaha 48 hari amaze gucaho amasaha arenga ngaho 48 uva ashobora kuba yamisi ngaho 3 cyangwa 4 nabigeze amasaha 100 sibyo se navugaga none se ubwo urumva oya ni ukuvuga ngo ariko nago ibyo nago umuntu abizi neza ariko icyo bavuze bavuze ko yananiwe kwiyandikisha
igihumbi cy'idolari. Nicyo bayibwiye bayivuze. Nyine none se ubwo urumva? Kandi urumva bo baraje bamaze kuza baravuga ati mugomba kuba mwiyandikishe muri aya masaha. Regari n'igihe umuntu azakakomeza kubwira ati gutya biri mu nzira biri mu nzira. Nawe ugakomeza umwihangane uvuga ati umuntu wahageze nago. Ubu Tanzania kinye na Maroc tariki 8 itari yandikisha. Ikina na Misiri tariki 9 itari yandikisha. Cyane rwose. Cyane birashoboka. None se wemererwa kwinjira mu rushanwa utari yandikisha. Ariko wowe mubanza wumva irushanwa hari n'igihe baba bagira. Urumva? Ushaka kwiyandikisha ariko none ntiwishyura. Wiyandikishije ku ideni. Ukavuga uti njye amafaranga bazayohereza ejo iwacu. Ni itangazo rya KVB. Ejo. Ni itangazo rya KVB. Rabanga ngo the Confederation has decided to remove Tanzania from the ongoing KVB Men's African Nations Volleyball Championship 2021 for having failed to comply with their financial obligations. Icyo ni kimwe. None se ubundi Tanzania nuko yandikisha se gutwika amafaranga? Havuri buri ba muri Tanzania rwose tutabeshyanye yadaje. Mu kwitabira. No kuza byo kugira ngo binezeze si kipe. Buri Tanzania wabona mu mupira wabona no gusiganwa bagerageza ariko indi mikino sinkunze kubabona. Cyangwa utaje mwibona. Bafitaho babexcelinga muri futu babirimo n'umutsinda bahoramo baranaryoshya rwose ukabona ni ikiruri. Football yamaze kuba business, imaze kuba ibiruri, imaze kuba competition. Yujuje ibintu byose. Ariko muri volley tekareka. No gusiganwa bajya bagerageza. No muri Olympique no muza maratona je ubona babaye nk'aba gatatu ba no muri za Commonwealth nge mbabonamo nk'abitwa ba Philbert Bey ni ufite umuhigo muri metere 5 mu bihe byose ariko Tanzania muri volley nubundi yacyansaga uravuze ngo ntizwe ejo mu itsinda ry'u Rwanda Burkina Faso n'Abarundi Burkina Faso yatsinze Abarundi batsinze Abarundi banze nabonye president da federation y'u Burundi aza mu Rwanda aje muri no kino gikobe cya Afrika Varize yarafite yarwa basket ariko urasa muri basket yaje muri basket ngaje gukora urugendo shuri ekada urano wa basket yaraje gukora urugendo shuri nahure n'abayobozi bandi ba federation nyine bamubwira uko bigenda urano muri basket yarafite varize ingara na etage neza kirageka ira varize koko ariko basket nabonye Reverian ura president football kuko buri arakomiwa mu Burundi n'umunyamabanga w'icyama cyaho yavuze ko bagiye kubagura imipira ku buryo no mu rugo uzajya ubufite baro ingo zose bazashyiramo imipira basket kugira ngo nabo babuteze imbere yaba risa iyo rero yararangiye u Rwanda n'Abagande yari imatch itegerejwe ariko mbere y'umukino bikaba byumvikana ko ari nkuru cabana kuko Abagande bagerezwe n'umukinnyi umwe ni nkuko nko mu Rwanda abandi bose babakuramo gasana mu bantu b'injonjo rugasigarana mu Mutabazi Yves wenyine ntabwo yapfa kugera kure kuko buri Mutabazi Yves mumubona kubera afite umupasseri mwiza ntabwo ari ukwe n'umuhanga pe asampurus ariko afite umupasseri ibyo nababwiraga nibaza impamvu twari twazanye mu passeri ngo umunya Brazil ubwo agenda kanyishe uriya sinogiraga ni mahoro Iva Mani azi gupasa kandi aka Sylvester nako kajyamo kakagira ibyo gakora ariko byaruca abana ku rupapuro kuko umukinnyi umwe uriya Okero waruvuze ntabwo ari umukinnyi wenyine wa abandi bakinnyi nta nuzwe urimo nta nuwapfa gukina hanze y'Ubugande muri bariya bakinamo naho muri zo kaminuza za Nkumba za Ndeje za Sports CS zaki ariko se yabura mudamu bimeze bite mwabonye ko abaganda bafite umutoza wungirije umugore arana ewa narakaze hari aranareka ramako arbitre ari anakanga urete wenda kuburwana rwari rwahabwaga amahirwe ku rupapuro ariko noneho mu kibuga bwo no byari tangiye kuntunga ariko rega tubonye amaseta abiri kuri abiri natungurwa tugomba kubyemera no gwenda muri no minsi muri football abaganda basa nkaho badukandagiye ariko ubundi Rwanda n'abaganda ahantu hose bahurira ubunini ni derby rwose kuko twavuze ejo se ngo guturana n'umuntu muri sport ni ikibazo kuko wumvaga rwose ahantu unyura hose nimugaba akavuga ati abagande njye nabonaga yuzuye 2015 iyo ni seti ya mbere 2021 2023 nyuma abanyarwanda bavuga tubikora mu matwi rwa ati turya amavubi 2511 hazose buru nkira seti ya kabiri y'Ubugande batwaye wabonye ku Rwanda rwayitakaje nabyita ku maherere kuko bageje ku minota 17 aribo bayoboye abagano nto babanyiraho bageza muri 20 Rwanda ariko kuri 17 yabona ubona ko byanze birangira kuri 23 kuri 25 n'eri seti ya nyuma niyo yaje
abasore b'u Rwanda bariye Karungu baravuga ati tugomba kuyiba ku ariko rero abantu bataza kukinga ibipapuro mu maso ngo bagire ngo twakire n'ikipe ikomeye n'ikimenyimenyi abagande n'ubwa mbere bajye mu gikombe cya Afrika cyavure mu gihe twe turi rwa gatanu batari rwa gatanu bwa karindwi bwa karindwi twe ntabwo na rimwe abagande bari barigeze nuvuga ngo nibwo vore irimo kuvuka ari wabo bimaze nk'imyaka ingahe batangiye kuyigerageza bazamuramo abakinnyi n'ubwa mbere mugenzi mbese urimo ubugande bwari bugiye mu gikombe cya Afrika cyavure umva rero ariko byaje kugera mu minota ya nyuma numva nta handi hantu rwose twarigeze tububona twebwe ariko ngo nubwo kangahe harya ubwa karindwi karindwi ni inshuro ya karindwi Rwanda nibyo nibyo kuko twaritabiriye bwa mbere twitabira hari nani na gatatu abitwaga abayigamba Robert bura ntibagiye ura na ba Benjamin Menamikore inani gatatu twabaye ba karindwi nyuma twongera kugenda ejo bundi 2023 nibwo twasubiye nyuma y'imyaka 20 tuba icyo gihe ba 8 bibiri wikurikiye tuba gatanu ubundi bwa gatandatu gatatu niwo mwanya dukunze gutwara abasore b'u Rwanda kabisa wabonye ko urumva rero mu iseti ya nyuma abagande niba ari ubwa mbere bari baje mu irushanwa naho baramabuye rero ariko anasetse baraviramo uyu munsi ariko abagande sete byinshi ntaho bari burenze u Rwanda se rwo kende isete eshatu kuko iraya kabiri ubugande bwadutsinze niya gatatu neza bane birarangiye ariko iya kane abahungu baje noneho babipye wamubonye Flavier bipe Flavier yisabye uyu mutoza ati nshyira mu kibuga ati nshyiramo ewa nageze yahindura ariko ibyo turi kuvuga abantu bari begereye hari hasi ku kibuga aho bakiniraga Flavier yababwiye ngo tubatsinde hano ni mu rugo yakandi guma aravuga ati murabona abana bafana bari hano muri stade murababwira icyo Uganda nibatsinda yana ngo nibwo rero ibintu nibwo ibintu byahise bihindura isura baguhanira umugande ushaka n'uyu munsi kuri Maroc tuve mu bihugu bitagira volleyball umuntu ucyaga ahantu hakomeye ariko nibyo uzi iki kintu gikunze kubaho ni ukuvuga ngo tujye turi impande zose niba dukinye ikipe ije mu irushanwa bwa mbere twe tuje ku nshuro wambwiye ko ari ya karindwi urumva ntitwagombye kuba turi ku rwego rumwe naho wa Flavio uvuga ubundi ni cyasha kumva umukinnyi amaze imyaka ngo 15 muri nasiyonali nuko ngo nta development ihaba twagombye kuba dufite hari igihe cyageze dufite ikipe yagera no muri demi finali ikomeye pepe iryana uyu munsi niba turi kugendera kuri abo uri kuvuga abo ba Gasongo n'abo ba Madison n'abo ba Flavio twagombye kuba dufite abandi aho abo bavuye kuko hari aho bavuye twagombye kuba dufite abandi noneho batike bameze nk'abo ariko mu bihe byabo byiza ese Flavio ugeze umuntu mu bihe bye byiza Flavien ntago nagize amahirwe yari mubi wenyine ashobora gutsinda ikipe wenyine nkuko tuvuga ba mutabazi ive cyangwa uyu wa Okero twavugaga w'umugande nonese wigeze ubona Gasongo mu bihe bye akina hanze y'igihugu Gasongo waraye wigeze se ubona ba Madison na wigeze kubajya gukina hanze na Christophe ehe bamukoze Christophe uzi izira services ze ba machine cyane nuvuga ngo hajemo icyuha rukuntu twataye hashize nk'imyaka nk'itandatu nta bakinnyi badanje gusa n'abantu birengagije kuza kudevelopa cyangwa se gukuza abandi bakinnyi ubundi vore ni umukino asampurusi ushoboka hano mu Rwanda ku buryo nandi twajya tujyayo tugakureho n'umusaruro atari na ngombwa gutegereza ko twakiriye ngo turenge umutaro ariko tunavuge ko irushanwa rya vore risa nawe rijerize kubyutsa volleyball nicyo twakwitesanga reka tujye we na mu nzego z'ubuyobozi zayo bari bamaze imyaka ibiri badahembwa se kandi arakozi bakeya bagira bisa naho ahangaha volleyball hari n'urubanza rubategereje mu minsi ibiri imbere menya ariko wa mbere ugasanga n'abakinnyi bakina abo tuvuga company abo tuvuga miliyoni 300 nizo iri gusaba abo tuvuga amasezerano bagiranye yo gutegura amarushanwa ari uguteza cyamunara abantu bamwe federasiyo n'abantu baratezwa cyamunara wenda ngewe ndagura ndera ndagura Christian hari niko naba mucyo Firos reji buriya iyo ugiye kureba muntu za muri rusange federasiyo ya volleyball bavuga ko muri no myaka itambutse niyo yagiye igaragaza ibintu bisa nakita nko guhuzagurika cyane uyu habayemo ibintu byo guhangana rimwe bandi barahangana za ntambara zaba bamwe bavuga ati Gustave agende abandi ngo ati gutya abandi ngo uyaze bisa nkaho kuva abo ba Gasongo twavuga iraje twa dufite generation ya mbere pe nibuka na Kenyana ubu ngubu Kenya duhuye twahangana n'ubusenzi bya reka ubu ngubu ureba abo bakinyi bose bakomeye twavuga bagiye bagacishaho nabo ubwabo baremera ko bashaje uzababaze
Warasi gabi banje kani nindi mirimu. Kwa ngwa volleyball ya zagarichi aru kuza kuine zesu. Hapo natungu, mutawazivyo ngwa yara jie kuwa muri volleyball mwisishiza. Yari ya seze. Avuga kongo wa gomba kusenga kwa imana ya mubge kubi binu wa gomba kubishize kuruhani. Nakusemu vizi. Yari kumina mwitu kwa Graciani, uramuzi Graciani. Graciani wa kura kurugwe kurugumu vuni. Na we yara aje, ari nimero ya mbere muri butagibwa impaka hano mu gihugu imyaka ibiri ikurikiranye arangije afata bibiri ari muri kaminuza yese yari nawe muvandimwe n'ukuri yaragiye yafashe bibiri atungura abantu yigendanaga nyine nkawa muvandimwe imana niwe yaramubwiye ko agomba kuva muri ibyo bintu Gracie yari umuvure uzagenda umushake aho bakuri hose kwanza kuri muri primatire nange ntago ari kumuvunya akora muri biro bya ministry w'intebe Gracie ko nkoze muri secondaire yari umuntu wa mbere n'unyozura iyo bagaho huye nawe yewe yarakwiye gukiza ushaka kwicaza ku kabati ukahava ari uko yaje yarakwiriye gufata bibiri yaranyozuraga yiga gisabe umubare ntiyarebagaho ishwi yarabirekaga rwose ubwo umuntu umuntu mfata arakwiriye gufata bibiliya ariko muri kaminuza yatajyamo nivakinyeye igihe gito ikinye nkase ariko yari uwa mbere yarafite yarakubitaga wowe sindaga ikipe wenyine mana yaramuhamaga bafite vore dufite ikintu kitwa impano ya vore hano mu Rwanda ahubwo yitabweho duhangane n'izi za Maroc mu buryo burambye none si urebe ugasanga kuko ikipe dufite mu byukuri ni ikipe uyu munsi reka mbahe nk'urugero nko muri rushanwa mu byukuri ikipe twakinnye tubwiza abantu kuri si ikipe zikangayeri kwa turi mu itsinda rya mbere kwebwe n'abagande n'abarundi na Burkina Faso cyane abarundi muri vore ntibazanayimenye numba bwiza ukuri yureba nimko witwara muri vore bafite ikintu baregeza ubona batazigira bavoreye iri ku buryo batsinda n'amakipe nta gihe cyageze abakinnyi bo mu Rwanda kajya bagiye gutera ibira kw'Iburundi muri volleyball muri vore ubona atari ibintu byabo basketball wenda bahanyanyaza ariko abarundi niko akundi bajya mu mikino wenda abantu bose ariko si ibintu byabo ikintu kitwa igare ikintu kitwa vore cyarabananiye Burkina Faso nayo irantunguye Burkina Faso no ntabwo wundi ari igihugu cya vore biranagaragara n'ikimenyimenyi Burkina Faso no bwambere ije ni ukuvuga ngo ni ibihugu byose by'ibi bitangize nayo ntabwo nta handi hantu yarigeze za muri yewe twari mu itsinda ry'igihugu abarundi nabo burya n'ubwa kabiri baje mu cy'Afurika bagiye mu cy'Afurika ubushize babaye abakenda ariko ku makipe 10 mu gikombe giheruka burya babaye abakenda niyo mpamvu wari uze mu baraka bavuga ngo Burundi ngo kuki waje imbere nuko bitabira ushamwe riheruka rya 2019 ryabereye muri Tunisia baba bakenda ariko n'ubwa abarundi bwari ubwa mbere bitabiriye ubu n'ubwa kabiri bari baje urumva ko n'amakipe yamatangiza yose ari Burundi n'ubwa mbere Burundi n'ubwa kabiri nuko ngo mu makipe twari turi kwa mwitsinda amakipe abiri ni mashya mwirushanwa ntabwo yarazi ibyo ari byo bivuga ngo ntavu ribayo yiza kubiba iwabo bari kuba bashaka nyinshi bitabiye Abarundi ngo nibwo barafite experience ngo bwa kabiri tugomba rero kubakubita tubakosora ahubwo reka duhure n'ikipe nka Morocco itagisiba uyu niwo mukino Maroc ibihari imeze ityo Maroc turaza guhatana umwanya mwiza agize n'uwa gatatu yawugize inshuro ebyiri ntabwo iratwara iki gikombe ndatekereza ntibeshye ndebere tuva Maroc itarigeze itwara igikombe rwose cya Afurika yigeze nuko ngo ibi ya gata imaze kuba iya gatatu inshuro ebyiri igatwara umudari wa bronze iyo rero niyo tuza niyo kipe nuko ngo kipe ihori zabo nibwo tugiye kureba vore ku mugoro babafana ahubwo baze kuba buzuye hariya uyu munsi ntagira usiba utaza kuba waraje ejo ngo ugiye gutsinda ngo adversaire ngo muturanye ukareka kujya gufana kuri match yenyewe y'umuriro ariko buriya nta kuntu nka volleyball nkuko bajya bavuga ngo wenda ngo nko muri football ubwo ababizi murambwira nka kuri football ushaka kuvuga uti uno munsi ndakinisha nk'aba defenseur batanu kiremo umwata kumwe wapfa vore ukuntu wibakitse wahagwa vore ugomba kugira umupasseur akaba ari umuntu nkuko utakina udafite umuzamu ni nk'umunyezamu nibyo ariko nibyo umunyezamu ntiyaba libero se oya ariko umupasseur niwe munyezamu ukurikije karakteri n'icyo agomba gukora kuko afite nawe n'imiziro n'ubwo usibye ko na libero ayifite passeur ntiyemerewe kuba yarenza umupira ari imbere si utabyumva ari imbere ari imbere ntiyemere gutera kiro nyine yahubwo ari inyuma ari inyuma nyine ya kuko akinira imbere buri gihe ntajya nyine akinira imbere nyine igihe bakundi bakora rotation mu gihe arimo gukina muri ya myanya y'inyuma ntago yemere kurenza umupira yacu keretse kurenza bisanzwe ari urengeje bisanzwe ibyo ntakibazo bisanzwe atagiye gukomplika abantu ngo arabakubita ibiro ubwo
uwo ngo ugomba kuba umufite kandi mu pasteri agasimburwa n'undi keretse nk'igihe hagiye kwa bloke ushaka gukuramo ari mu baro imwe gusa icyo giba wiyemukiye kuko aba impamvu abazi buri mu pasteri kenshi no muntu uzikujyana mu pira n'intoki cyo bita budodo cyane uburo ntagomba kuburamo harabayiriye bari abakubita imipira miremire hamwe ushinga wakirwana mu kirere kirwana ho mu kirere ni cyakindi umupira wose unaniranye arakubita kandi nkaba bamutabazi bona ko barakubita ba Okero twaramubonye harundi witwa Kiplagat umunyakenya Conseil niwe ari Conseil y'u Kiplagat aba barabusi nababonye ndende ndababona ariko sinafashe amazina yabo abagomba kubamo hakaba mubi aba ba receiver receiver nubwo tubona libero bura no mudefense wa danje ariko abafite abandi bagomba kumufasha utabafite rero kabura kimwe ubuze umupasseur urapfa ubuvuze umufixer barabita ngo naba bora bo hagati baza bakwita udupira tuto tujyanye uhora bacungana n'umuntu twara babitaga petite ama montante ama freshe kare umuntu za passer akora gacya gahita ku n'umuntu ugomba kugira surprise we bya ndibirebire nta unawe umuhaye umwe muremure nka bano ba Madison wa mugwa mu mutwe yamanuka utaraza ni ba Madison Madison ni bagasongo ba bara bose nuko ngo rero uri yabo buri mu maro wa mbere uwambere na mbere numu brokeri buryo no no gutuma imipira yifatira hejuru itarabageraho yabakeye bakagita yisubizayo ubwo rero wibeshye ngo urakinisha wa defenseur gusa baba risiba baje babakubita mu mitwe none se udafite mu brokeri wabahute udafite uza kuba imipira wajye ubahereza umupira mu kibaka witangira cyangwa ukaba umuhaha atariho akaba umuhenza anze y'ikibuga ngibyo rero gusa vore n'umukino uryoha ariko ubu uyu munsi wo ku Rwanda ni famfe ubwo ntagira umuntu za kuhusha ni wo mukino wenyewe koko muri rushanwa twa tubibonye izindi kipe zose twakinye zari ntangizi ubwo rero uyu munsi nibwo tugiye guhora n'imwe makipe manini y'irushanwa koko ngiye mfite icyizere abasore bacu no muri rupe no muri osinzi Maroc n'imwe makipe manini ari muri usibye ko itari cyane nayo kuko vore yukurusha bakurusha uyu munsi Maroc imbere ya Tunisia yakubitwa nkuko bahana umwana Maroc imbere ya Kameruni yahura n'ibiruva gusenya niyo mpamvu nk'ubundi kukubwira ngo abagande uyu munsi barakubitwa na Misiri nk'uhana umwana nabo cyane buri ahubwo hari ikipe yabigendeyemo yitwa Kenya igende muri karikire mu mibare mu itsinda ry'ishiraniro ariko ni ikipe ngira ngo ukuyemo Tunisia nta yindi na Kameruni nta yindi kipe bona iri ku rwego rwayo ariko yagiye mu itsinda nyine marishanse yibaho bibaho birinya ikipe yatsinze sinzi hari ndufite icyo avuga kuri Novore iri kubera Shenu wa mugani icyo tunayisorezaho ni uko n'amakipe y'abagore yatangiye kuhagera n'abarundi nabo y'abagabo sura irangije ntabwo irangiye twareba n'uko bizagenda zahugenze fixtures zindi aho twari turi ni mu itsinda rya mbere iri mu Rwanda mu itsinda rya kabiri rero South Sudan yaje gutsindwa na Tunisia 3-0 Ethiopia itsindwa na Nigeria 3-1 basoje rero Tunisia ari ya mbere Nigeria ya kabiri Ethiopia ya gatatu Sudani ya nyuma aho nawo rero mu itsinda rya kabiri mu itsinda rya gatatu Kameruni iri tsinda ryarangiye ejo ejo imikino yabaye yarangiye twabonye ku Kameruni na Kongo rezo zazamukanye mu itsinda rya nyuma rero Kenya yaje gutsinda Tanzania twabivuze kuko match nago yabaye Egypti itsinda Maroc amaseti 3-0 basoje rero Egypti ari ya mbere Maroc kabiri Kenya gatatu Tanzania ya nyuma nk'ikipe yagayitse cyane ikipe yabuze akantu ko kwiyandikisha ubwo Tanzania babuze amafaranga bati uyu munsi rero hari imikino ubwo rero kimwe cya kane baje gutombora u Rwanda rurahura na Maroc Cameroon na Nigeria saa 11 saa 11 matches zimeze zite z'uyu munsi Cameroon na Nigeria niyo match iri butangize ariko na match oya hari matches zigomba kuba mbere oya saa yine Saine haru Burundi ni ntuza na Tanzania ko nyine Tanzania yaba yo gushaka kanuza Tanzania izabiye nyuma rega muri no mukwango wa Zaibara nti yanyuma bawe bavuze ko nta qualification bazaye nyine oyizabiye nyuma izabiye 16 eh akaza rero saa 6 nta match hari hari Kenya na Burkina Faso batanira umwanya hagati umwanya wa 9 na 16 Kenya ni izabiye 9 No saa 8 Ethiopia iraza kubikina na Niger nabwo nyine ni Kenya na 3 kubusa ni muri classoma naho mu gihe Mali ku isa y'isa 10 iri buze kubikina na South Sudan n'ariyo nta muntu zacira ishati ahubwo tujyanye noneho mu gukuranamo muri kwota final Cameroon Nigeria sangahe saa 5 muri Kigali Arena ubu ngubu mu kanya hakaza saa 7 Tunisia na Congo
Kamerun Nigeria kuna tatu kubusa. Nigeria na chia kuri mbere ya Kamerun. Aoni saa tano. Saa saba Tunisia na Kongo. Tatu kubusa. Tunisia braza mukani. Tunisia tinda basayiko. Saa chenda Misri na Bagande. Ni Misri. Misri ndumva na ya gumye kuba tatu kubusa. Saa kumi ni. Aba mnyama Misri bafite na broke no gucunga uri ya okero wenyine. Saa kumi ni imwe rero u Rwanda na Maroc. Am I that? Mhm. Kwanda na Maroc ni matite ubwo. No no. Ariko byemba ndabona ma Maroc ari habwa amahirwe. Uzanutinyira. Rwanda rurica Maroc. Ikipe izatsinda gati y'urwanda na Maroc. Izahura niza ati niributsinda gati ya Cameroon na Nigeria. Oya. Yigo. Rwanda na Maroc, eh Cameroon ni Nigeria nibyo. Eh nibyo. Noneho Egypt na Uganda hagati ya Tunisia. Numa sona here kubwira nti Cameroon iyo nzira izagera finale ntabwo kose. Na Tunisia. Cha abasore b'abanyarwanda ndabwiye mwihanagure. Kuri Maroc wakuje niyo bakora kuri niyo bakora kuri Maroc Cameroon ntacyo bakora biragoranye erega nahantu wahungira ama equipe tugomba guhura nayo nk'uko abagande barakwitwa na Misiri Misiri ubwo izahura na Tunisia iza bari match remereye we izi match zizaba kuwa mbere ejo umenye ari ikiruhuko ako abona ariyo mpamvu Maroc yahunze iriya nzira wa yanga guhura na Minanuzo Maroc rega hano yanyuze niho hanyanyaza ko Tunisia yo ni ingome yigeze kuri bano barabu wagira ngo ntabwo ari bagenzi babo wabonye ko set ya nyuma Maroc ntabwo bari bakiganira ku mukino bicaye bareba ukuntu inzira ziteye icyo kintu bakoze ntabwo wabibonaga ntabwo match bigeze bayira set ya nyuma nta kintu bigeze bakora bari abagabo bari barimo barareba inzira ntabibona ko bahunze Tunisia ubwo muri match tukavuga tuti na hasa 11 Kwa rufu zira, kurwanda zao uchila saa kumini mge na Maroc Shoka kurenga oga tu njini kubera tuwa wibonye amasara yindu kwa kubera machu jie ya maze Ariko njilizi na abarisa kumini Imamu mbona kuhindu kabiza kugora na Maroc yene Zose ziroro chizi na jenazi kubitata tuye ota Usaonje mfite imunje nje ni hachenya na Burkina Faso Izi machu zindi zirabera hii Sumuni ziri bubere muri petit stade. Nanjye ni kwandika. Na petit stade iri bwa kiri mikino. Nyine bajyane muze no mfuru. Izi mfuru zose niho ziri. No kuri. Izi bure bure bibona. No kuri. Kuko iyi mikino ara amasazi niba saa 7 ari match yindi ri saa 6 subwo urumva babigenza gute. Ubwo zose. Yo ni bure abagore bazatangira ro 5. Nibyo ra? Oya. Bazatangira kwize ngahe mu bara. Cyangwa ni kuri 13. Kuri 13 sa. Kwa mbere. Kwicumi ni inama ahubwo none so zatangira abagabo kiri ubwo no musa reunion technique eh nasi mbere y'iminsi ibiri erega ibintu bintu bya KVB biravanga vanze no kuvuga ngo uyu munsi hari inama hacemi iminsi ibiri batangira imikino none se ko ingiza sozwa kuri 15 nyine impamvu wenda bagiye muri stade cyangwa bagiye impamvu y'ibyo ngibyo abagore bazajya gutangira already hasigaye ngira ngo nka finale Oya bibarerega biri mibariraga nyine nose kuwa kuwa mbere nibwo azakinwa kimwe cya kabiri kandi kuwa mbere ni 13 ubwo urumva rero hazaba bizaba rigeze ku mikino ya nyuma ni nabwo rizatangira ry'abadamu Yes ngibyo rero nuko byifashe muri vole turaje tujye no mu yindi mikino yo kuvuza ino nza tujyane muri Hotline Sports duka rya mbere muri iki gihugu ku bikoresho bya siporo wowe dukurikiye jya wigaragaza wambare sportif reka ibintu byo kuza wewe ujya gufana Amavubi hariya muri arena utambaye ntabwo mwenda wa Chelsea mwiza kuri gatatu yani Hotline Sports muno bariya nabyo se oji wakoze usura wumva Wakoze ura mwenda umvuka numeze nyine mbere zamparira umwenda nuko yarangiye ya turayizi zitwana zambaye gasogi wimbeshya wimbeshya namukura se nako kuyambara nasigaje gasogi oya umuhanda yawe nuko yarangiye uratubona hano kipe yanjye e uko mba naje na wayizanye ku munsi wejo ari ni yamanutse iyo ni wabivuze ko ari reyo wambaye kareka yego amashiano eh iyo ngiyo yo ni gikundiro ufite no se rero numwero muri se bese indiro babarasa aye sigari atwaye uru numwero sigambara kuri ya vazina yambaye yatwaye imyenda reyo ya Hotline Sports rero niryo duka abantu nabonye muri arena mwagiye muri Hotline Sports mukaza na tura dupira niryo duka rya mbere hano mu Rwanda bakaba kubicona nimero 5 arabakobwa nabonye hari ya 5 bose mu mugongo babaye mutabazi bwe bose Instagram hose ni 5 ibyo bintu bya Hotline Sports ndivuga nkubwira ko ari duka riranguza ibikoresho bya sport kuburyo ushatse nko kubaka irindi duka nawe mu ntari yo ngiyo cyangwa ku masoko atandukanye warangura muri Hotline cyangwa rikabicuruza kuri detaye bitewe n'uko ushaka kimwe cyangwa birenze uri ikipe
zigeze zitandukanye mikino yose gana Hopeline Sports kuko nibo bazakwambika ne zanza yishyiraho wagezeyo riherere munsi gato ya Beseka hafi y'umurenge wa Nyarugenge munsi yahoze traffic police ugana kuri ferusi zo kwa Gasasira neza iruhande rwa house hazwi nko kwa Nkusi Godfrey aho yacururizaga ufite n'indi shami sanatibe kunyubaka ikoramo kaminuza ya UTB abo ni Hopeline Sports ntacyo badafite rero wabibonye se narabibonye bafite imipira yungeri zose imikino yose ndavuga imipira yo gukina za volley basket ubwoko bwose bafite ibikoresho nk'amapani ya mafire amazamu n'ibiki ikintu cyose kijyanye na bafite amabiyari uziko bagira nano na file za football wana uziko nibingana BR Super League irahari bafite ibikoresho byose wa muntu akenera kujya muri gym wabonye atapirura ushora kugura tapirura mukajya muyigenderaho rimwe weho na madam wawe urabibonye nyine wa musiga nabwo wagendera kuri buri time cyo nshyize muri team yanjye yitabwo ubwo wagendera nyine kuri agiye kuye najya nsinzira ya Hopeline Sports ugendera muri bubawe bubawe cyo bita 100 metre hari imyenda ama jezi origino nkuko ku baraka yikuye yo ukuntu yambaye ra jezi urumva ama jezi yakuye yo Umva Godio barimo irimira baririzwa mu Rwanda hose ahantu yavuye Godio uzakazi yakoze mubaraka ni watanga ubuhamya wazina se yubaho murayima ararira kubana abarira kuri Godio kubera Godio afite oya none ntaga ari byo kurya oya yarayipostinze abantu bose baramubaza ibigo by'amashuri rero muzi ko za interscore ziri hafi icyo cy'akabiri bonabonye barimo kugura n'icyo cy'akabiri mu bagore no mu ndetse n'icya mbere mu bagore mwese mugane Hopeline Sports nimero zabo bahamagara ya ukeneye ibindi bisobanuro rero wahamagara kuri izi nimero zikurikira 0788 3057 45 0788 3057 45 45 ziroroshye katonze twize muri Tom Chance bazo twibutsa mu modoka uburyo nabo bari tayari cyitwa imodoka yakoze cyangwa ishya ivuye burayi cyangwa Korea cyangwa Canada aparte mazisobanutse ubu ni Musanze bageze abantu babonye Musanze Tom Transfers yabageze yes urabyumva rero aho ni igihozo supermarket batubwira ati nta mpamvu yo gutakaza umwanya n'amafaranga wazi ibyo bize uzise ko mu gihozo supermarket nta kintu waburiramo abe na gito ejo bundi sinagiyeyo so habonye bimeze bi yari heza cyane nuko winjire muhe muryango wa wundi uri ibumoso ugana ureba nko kuri gare hirya cyangwa uyu wo hino ureba kuri kiyi hirya gurutse kuko ni hanini cyane nta ni ubwo ni ureba nko kuri gare igihozo supermarket rero mukomeze mugire namwe weekend nziza ariko mukomeza kwakira na yombi nkuko tubamenyereho ababagana uguze ibihumbi bicuruzwa birenze ibihumbi bikoresha birenze 30,000 utujyana umugati na blue band ugasiga yari promotion yagomba gusoza mu kwa gatanu ariko barayipronja bavuga ati twabonye abakiriya bacu byaragenze neza cyane ejo mundi runa nyuzeyo sanga ikintu cyitwa ama wine fab niwe yazo zitwa za pinta negra nasanzeyo ve bita za bonne esperance nasanzemo vin rouge z'ingeri zose na vin blanc muzina zitandukanye se iz'umweru n'iz'umutuku zaba zitandukaniye ko imwe muri gihe cya maseratio sinzi ukuntu nasobanura ariko ni uburyo bwo gusya mu gihe iri ziri gusebwa mu nganda imwe bayisicyana imiza yubaye baba bayisicyanye n'imbuto mujye mumenya ibintu ariko niyo la seule différence nicyo kinyuranyo urukundo ngo nazisanzeyo sanga izitwa za muscador uriya turayibara mu kiko nayibonyemo barayimbeye uyu mese kutayifashe ko neta nyohereza kuri code yabo igihe zose supermarket nahasanze izitwa za champagne zingeri zose zitwa za Moet nasanze eba twarumiwe amarikeri ubwo yose niwe mvuga kuko nabonyemo zikeri zo mu gihe zano natandukanye ubwo ngo ziye ziri mu byiciro ushobora kugenda ukagura wenda nka kivasi legal imwe ugasanga iguze nk'ibihumbi ijana indi guze 20 uzi impamvu zose ni original ariko zitandukanye kugeza imaze kuri ubu butaka bw'isi yego imwe bakubwiye ati iyi maze imyaka 18 ingahe ngo magana iyi maze imyaka 23 iyi ni 10 bari inzoga nyinshi akenshi zizeme za rikeri zaba zimaze imyaka 12 utabizi zemerwa gusohoka mu ruganda ruko zimaze imyaka 12 uzabasanga handitse mu bari 12 ziba zihenze ariko irusha indi imyaka 6 iyi kuba inshuro mu biciro izo zose nazibonye ndavuga nti abantu mujye mwigira mu gihozo ubwo nca ahantu nabonye ibiribwa nk'imbuto zitandukanye ziteguye neza
ziba ziriho n'utuntu tumeze nk'indangamuntu yayo akantu k'akazeru kariho na nimero yibonye simbuto ku mapome n'ibiki mbona ibiryo byo mu bikopo n'indangamuntu eh amakorune bef mbona ibintu byose ubaye rwose n'indangamuntu indangamuntu ahubwo narumiwe nahasanze imodoka n'amagare by'abana bibaki n'amamoto kuburyo ufite nk'umwana ushaka ko enjoyinga mu gipango mugurire moto ajya agenda atemberamo nawe atangire umurage neza rwa nta mu byo koraga umuntu butinde atangire yimenyereze ko nasanze bitwa bya kizungu ibirahuri by'ingeri zose binywa za champagne binywa amawayini binywa amarikeri biziko bigiye bitandukanye yego intebe naho uruhuye n'abantu bo mu konsengero bagiye kugura intebe zira ntebe zo bashyira mu nsengero nyinshi ariko nubu bari bugura yo ameza bwira kito narahageze nsanga bya bindi twita ibishyingiranwa babyita ibirongoranwa byita amajyambere wabyita icyo ariho mu gihozo soma kitara amarembo yakiye za kuvureri ya isuime ya materi mwesa maketo za mashukani ajanya nije na kuwa kuni uzamba rujeyo hafati sumi kujichiro chanyo jono nao na montaje zirimu iyuzu uzahitamo alipima metrenye alipima bjiri alipima ikujira hehe iresha na anji inyeshi zira na kusumba nao mbizu kurizo na bonyara kujihozo ewe ilio nise wanya uhanga ijihozo robu uwawe mashine zifasha kukora sporo nukangu zivazi hari kono vebeze nga mungu washaka unwa vuwazine hara mapisine ba haga wala yabonye mjihozo wano uje kujerelezo iwe mvugi minu jawe byose hano mashine zikora pizza na zibonye zikora za cappuccino zikora ma uyo neme ni ya iponda iri ya rero ufite ngufu icyo nabonye cyo kandi kidufu kirakomera bino n'ubyifarine kiba gikomeye ndabyita kidufu agaseka n'isa n'indi zina kigira benye mu kidufu ko kitwa ntabwo mwari mubizi dufu dufu n'undi ryo zambo ryo cyongereza cyacyo cyera bino bintu nyine bibi bikuruka bikomeye cyane ibyifarine iri amashini narayemeye ariko ubwo wabonye handi hirya no habari za muvero amasafuriya manini ashobora kujyamo n'amaritiro nk'ibihumbi bingahe twarumiwe hari ni mu gihozo amakonjeratera asobanutse arimo za etaje nk'umunani byica umunani zihagaze n'izitambitse sha igihozo nta kitarimo rwose muzinanirwe mashine zifura mashine zizo z'ibyombo igihozo ni marembo yakiye ariko afite n'isha muvuye nyabugogo urenze kinamba cya mbere Kigali gaz trader warabonye narahabonye ahubwo sinzongera kugusiga n'injyayo sinajyaga ngira menye yuko ari ishami ryawe ishami ryawe ubwo rushatse nawe wahamagara ku gihozo kabwira tuti iki cyo ndagishaka cyangwa se mpakira ibi n'ibi mu binyohereza hanaha kuko bafite imodoka n'ibindi binyabiziga bibigusanga n'amagaze rega burya bahari za gaze nyinshi za zimeze hariya bafite imodoka iziti zijyana 0 7 8 1 9 13 13 tuva muri volleyball duhita tujya muyihe mukino wundi rero shakira reka tunyine gato muri cricket muziko ikipe y'igihugu y'u Rwanda y'abagore irimo ibarizwa muri Botswana yagiye mu macunjura y'iki yo gushaka tike igikombe cy'isi rero umukino wa mbere yari yatsinze Mozambique ni umukino wabaye ku itariki 9 z'ukwezi kwa 9 rero ikazagaruka mu kibuga ku munsi wo ku wa mbere ku itariki 13 ikina na Mozambique na sorry izaba ikina na Tanzania okay none izaba cricket n'umwe mikino abantu benshi batamenyereye sorry ndabeshye Tanzania bazakina ku munsi w'ejo ku cyumwe noneho bazasoza bakina na Botswana ku munsi wo kwa kabiri ku itariki 14 ubwo nyine niba babonye itike bazagaruka nyine tubakira tike kujya mugi mu gikombe cy'isi cya cricket kabisa ubwo ni icyo ariko hari imikino igira ibikombe by'isi binyuranye ngira ngo Fabo arabizi uvuga ngo nkaza tennis urimo gushakira ibintu mu gikombe cy'isi ariko ntushobora kuzagerayo kuko hari ibihugu byo biba bitegereje byibera iyo ngiyo muri mondiali muri elite uvuga ngo nk'u Rwanda n'urugero na Leta Zunze za Amerika ntabwo twahura muri tennis kuko tutari muri kategori imwe ni kimwe n'izizi za cricket rero wavugaga n'indi mikino imeze gutyo ni za rugby bura na rugby ntabwo wabona nk'u Rwanda rwakina Argentine rwakina na Wales Australia Nouvelle-Zélande South Africa biterwa na kategori mubamo mwebwe muhora mukina nk'abyita nk'igikombe cy'isi cyo mu cyiciro cya kane n'umurugero cyangwa gatatu uko rero witwe muri cya cyiciro ugenda uzaba kuzamura ubutaha bagutereka mu kindi cyiciro gutyo gutyo navuga kuko duhagaze wenda tushobora kuzagerageza tukagira cricket ya danje kuko ibikorwa remezo birahari urabona ko nabamwe ni imwe mu federasiyo kabisa di tayari kabisa barimo bameze neza cyane muri cricket udafite niba nta kindi twigire muri sport ho iyoboye izindi zihatse
Twageze n'iki gikombe turi kubona muri arena. Iyo kiza ari kwa nka futu. Ari kuba huzuye. Twageze yaho. Oh yareba n'imibare iragwira gucanga. Nabonye gasogira gukora imyitozo. Kugera ku munsi wa nyuma imibare yakunaniye. Barimo abakinyi bose bagomba gukora ku mupira ariko nkugwe hasi. Bose barabikoze. Eh nabonye nuza. Karaka video nakabonye ntuza niwe wabapasaga Bertrand. Bertrand no gomba bagomba barawukinaga ukawusiza Bertrand akawohereza ugukurike bose bagomba gukora. No warawufataga ugakora agakoryo uzi kuri baro. Eh babo umuntu wese yamini. Ntigwe hasi. Iyo niyo myitozo gasogira irimo rero. Ariko njye wone nemeye. Oya nimwe muri. Biri yakoba yakora nko cyagiye imbere yo gutangira imyitozo. Ubone uzi umuntu nemeye. No wa undaga kubisarangira ahita atanga passe ni kibuno. Eh, simkubana mariko se buri. Utwa ngutwo n'utuno bakora mbere y'imyitozo. Nakora abanyatari nkubana. Eh, ubwo ni ntuze Trésor. Ni Trésor ahubwo byashobora. Ariko se kuki utemera Bertrand mu bapasa? Eh, n'urundi we ari centre de gravité no gombaga kuba hehe. Yawe n'urundi rwego. Kanyarwanda OG. Uriyo? Iki se? Nago ndeyi. Yego muzari inkorera kandi. Sisi nabikubwiye nyuma ya mikuru. Nago ndiyo wane. Bertrand reka mubwire yigaragaze. Yigaragaze mubone. Urumva? Mitembayo wese. N'izindi kipe rero ziri mu myitozo Musanze irakora Gasogira akora twari tubivuze na Bugesera Kiyovu yaratangiye Kiyovu yaratangiye kuwa kane Bugesera yaratangiye Kiyovu nibaribyo rero iratangiye kanga yaratangiye naze Kiyovu ifite abakinnyi barahari Kimenyi Yves mu izamu Kimenyi Yves naranatangira imyitozo bora ryako se bara ntiyaritayarinze ntabivuga uhari tayari kugaruka mu kibuga cyari kwita kuri muyango rega menye ko babyaye vuba babyaye vara cyari mu kwita ku mugore none se ugaze umwana k'umuntu amwita ho kuva avutse kugeza batandukanye umwana muto ngo akora stress igihe utangiye gusinzira we nibwo abakanuye umwana iyo umubyaye utangira kuri muri Chelsea yabyaye impanga yaravuze ati ibintu byo kubyara ni hatari ikiruhuko umugabo wabyaye ni iminsi ibiri ibyo ahubwo ntacyo bagira ni ejo ari kusinzira ikiganiro nari nakibonye ikiganiro rwose babibaza babaza ati umudamu wabyaye gutya na gutya umugabo we bimeze bite iminsi ibiri abagabo rero ubwo turi kuryamirwa oya umugabo akamukubise nk'amezi abiri kugira umugore ni atandatu umugabo akamukubise nk'amezi abiri yita ku mugore we yahita yicira nawe yahita yigendera cyane ujya kuryama umwana akaba warakangutse akaba atangiye guteza sababu hari ntabwo babishobora ubwo nyine uretse kuvuga ko bari kutujya hejuru ntimubyemere siyo ko nta nicyo bitwaye umuntu aje hejuru hari n'uwajya hejuru cyangwa munsi cyangwa ku ruhande hagati yandi nandi hagati yandi nandi cyageze bavuga ngo abagore ngo bararyamira ubu ko nabari kuturyamira niba babona ikintu niba bari kugera hejuru niba bari kubona iterambere ikiruhuko kinini uravuze ngo niba bari bagomba kuryamira abagabo ariko se ibyo bintu byo kuryamira niko bimeze n'iterambere iki abadamu nabo bagomba kuryamira abagabo ibintu nyine bitego n'ubwumvikane ariko ntacyo bitwaye nabyo reka ibintu byo kuryamira nabije bite bundi muri Kiyovu kandi dukomeje kuri muyango na Kimenyi Kimenyi rero ntababeshye sindi kubona Kimenyi yongeye kugaruka agafata nk'umwanya wa mbere mu izamu neza zicazwa rande muri Kiyovu ndabwo mvuga muri Kiyovu ndavuga mu izamu ya Rwanda muri national reka byararangiye amavubi ho bizagorana ariko muri Kiyovu nta wamwicaza rero nese Kiyovu nifite ubundi ba niyo nkuru amazani we bavuga ngo nta bakinnyi ifite ba mugenzi ibyemvere ntibavuye muri marine ntibaje ariko se niyo Kiyovu warutegereje ko ititiza umujyi gatwara ibyo gutetiza umujyi byorere wa muntu we baratitiye nabo ubwabo baranewe no gutitiza Nyamirambo yonyine baratitiza umujyi wose kumumena ntibari gutitiza kumumena hari gutitira cyangwa ntihari gutitira yatitizwa n'iki se ejo twaje dupanga rinapu yayo tutekereza tuti mu izamu haza wenda harimo Kimenyi Serumogo ku ruhande rumwe Clément Diarra Gilbert sorry kuri ibumoso ase wa muri umuntu wa migashyina ka kabiri kabiri ariko nyine ntabwo yakicaza Serumogo oya tubona muri defense centrale tubona uzaza akinamo wa Mukaseri wa muri police ni Derrick na Gasongo ese ko ngandu mu mwibagirwe mu bantu ngandu sense imero karagiye muri Afrika yagiye yaragarutse se yanakoze no buka minsi yashize ngandu yibereye Burundi ubwo rero ngandu yakanda yagiye kontra nago yari yarangiye oya imyaka 2 ako sarakenewe ubundi
Ngando umarisi. Ngando sinamukinisha. Nane sa muri Kiyovu ninde wamwicaza tuvugisha. Umuswa. Ni ngando na na. Nese menye ko twase muri bande babahanga muri. Nane nane menye ko ngando. Turimo no kuvuga ngando. Igikombe cya Afrika ayoboye intamba intamba. Amabara yahakoreye. Yere byakera. Ahubwo sura muvuga ngando cy'ikombe cya Afrika. Bya 2019. Nane uri muri mujyanya n'umuntu utarakina nirushanwa rya mu mibyu. Ashize imyaka ibiri wa muntu byarushanwa byarukwitabira nani kintu yahakoreye. Ngando rero defe ya mbere buryo. Suko wenda twavuga ngo ni numuswa ahubwo nuko adashaka no kubyemera we ni umuswa ari kuzika ari umuhanga aho rero babikomeye na nje ndabimubwiye umuswa gusa ariko ubwo rero reka twifatire Derek na nje ndayimana ntari mu gikombe cyafu kuri gatandatu hari wa murundi Abedi ariko bashatse bamwigize mbere bakabashyira ku munani niba bashaka Abedi Abedi no munani ehe gatandatu hajya nde ubwo se Ramazani azakina he Ramazani we niyo nkuru Yumburu wahe umwe ni wabona ba Haruna wa uri muri mukura. Uzicara nyine. Eh. Sizo seri kapiteni wa mukura. Busatiriza uruho byemveni. Hariye twa byemveni. Wari kapiteni wa Marie. Uruhande rumwe ruca honde. Sizira maneza muri Kigali. No zani fisto. Urundi DJ. Nizi ngabo fisto. Cyangwa DJ azajya kwicura. Inge ndayitera tatu nubwo natangira kurokira itari kinzahangana ariko hari n'umundi murundi nese nkiba umuntu yaje na mugo hari undi murundi ukina kuri kangaye ari muri umuntu wa Bedi nawe ngira ngo numuwinga ruhande hari n'undi mu murundi bazanye nayo w'umwataka wakinaga muri eh wa ndo wa muri Sofapaka wa muri Sofapaka hari n'undi wakinaga mu nuza mu Burundi nyirizina mu gihe eh waramubonye oya ariga Oya nje sina mu. Reka nkubwire. Ariko yarasinye. Reka mu kuri cyo cyo. Yasinyishije aba mu Burundi. Reka. Oya, yarasinye rimwe no wa muri umuna wa muzi. Wava nkubwire mu bara. Reka nkubwire kuri cyo kintu. Nico nababwiraga n'ikibazo. Kiriya kintu cya Sofapaka, uriya mukinyo wari muri Sofapaka. Uriya mukinyo wari muri Sofapaka. Impamvu banabibeshuje ni iki? Ibi rwose birahari yanasinyiye Kiyovu Sport. Ariko iri akipe yo president wayo numuntu ukomeye numuntu ukundi ikipe ya Rayon Sports Sofapaka eh cyane nese ntwabinde ko ikunda no kugura abakinnyi b'abanyarwanda eh noneho icyongeyeho bari ba nuwo nguwo ndamuzi nuwo nguwo ufite n'amafaranga menshi nese niba yikunda yayihaye amafaranga nyine umva sikuntu bimeze nyuma yuko bari bahaye ntuza uno Mackenzie niwe bari bahaye diro yo kudiringa no nyine n'uwo mukinnyi bikarangira bakamuzana muri Rayon Sports birangira agiye muhehe asinyiye Kiyovu noneho rero nayo nibwo yatangiye kubyinjiramo urumva bavugana na president bavuga ati twebwe n'ubundi Kiyovu ntirishyura umukinnyi ntaririzira taturamuha aracyafite amasezerano yacu aracyafite kontra moreso urumva aracyafite amasezerano yacu ubwo nibikunda umukinnyi twebwe tuzamwohereza mu mukinnyi se muzima cyangwa ni njonjoli ibyo kwa muzima byo ngira na bambeje ni wame gusa ya kipe y'ubwo Burundi yaririmo gukina imishyano ya gishuta yirimo eh akomeye yirimo urumva no njye muri national mujye mwuba eh ayirimo rwose Ubwo rero nyine nibyo ngibe bya Kiyovu tuzakomeza dukurikirana imyitozo tuza byanga biko kigaragara cyo nuko nta gutitiza uhari ibintu byo gutitiza byo rero no standard d'orie je nta arahari ariko arahari rwose kuwa kane arahari nubwo atakoze imyitozo nuko ngo ni Kiyovu rero zaba ese nuko ari mu Rwanda arahari ku mbere yarahari wa muntu we ndumva ari Kiyovu rero bya za standard d'orie je byo sinzi bizimbi ariko kuba yaraje byo arahari none se twemera ngo ari Kiyovu yo gupfundikanya rero inose zigiye kuza niba mu kigo kwezi wa muntu we kandi ukabona abantu yatakaje basarehe ba papua ba saba ibyo kuvuga ngo standard de liege jewe narakubwiye ari kwitwa Ngama Emmanuel uramwibuka yaje muri Nyanza bati avuye muri Harris City mu Bwongereza umva nkubwereje Ngama yiyumviye umwe mu bayovu bakuru bamwe bafite isi hariya urabona ka kabari kari munsi ya stade niho twari turi kurebera match na wahari abwira undi mu president w'indi kipe ati Juvenal twe tuzamureka banza sare namara kwiruka ku musozi nibwo tuzamufasha Kiyovu none se kuki bashaka kubanza ngo abanza sare nyine kuko yayibatwaye noze nubyumva ariko ari ikintu ibyo shyamba se nubyumva nyine ariko abantu ko niba ukunda ikipe sibyo niba mubara ko ukunda ikipe fwazine nako bavuga ngo akunda ikipe kuki batafatanya ubwo bakubaka ikipe ikomeye nawe erega biterwa nyine urumva nimba nyikunda harije biterwa nimba nyikunda anga bitabinyereka yuko
hagati umwe muri bo cyangwa se hagati uko tuvuga ngo dukunde ikipe turi babiri umwe hari ubu afitemo izindi nyungu cyo nico nari nshatse kugira yo bandi biterwa n'impamvu nyikuye eh usawe ndahonga aho twibuke ko uburyo cy'amakipe yo mu Rwanda ntabwo ari uburyo bunoze niba umuntu ashaka kuza gafata ikipe kuyivamo bikagorana n'undi akaza ati nani ndashaka kujyamo aha ngaha kubijyana n'ikipe ya Kiyovu uburyo cy'i Juvenal yagiyemo nuburyo cy'abandi bavuyemo nkeka ko byanze ikunze cyagomba kuba byagora kujya ngo ngere ku amakipe yo mu Rwanda umuntu aba yubatse ku bantu aho ari intumwa ya diversaire bakavuga bati wasanga ari n'umuaperi watwinjiriye harabavuga bati kwa ko ni yarasanzwe namenyerewe nicyo kintu urebye bagiye noneho bakagira ikikango bakurikije uburyo Saidati nawe yari yageze kwa Giti mu jisho ara hakuri bakabona kandi sagari kabona n'imizi byose iki kintu yaje mu bihe bibi aryuza mu gihe kibi bikasa nkaho rero aninjiramo nabi niko navuga kuko yinjiyemo mategeko kuba ngo guforuse uforuse ashagishakira mise bamwe batamushaka bagendera kuri iki reka dutegereze ikibuga n'amateka n'iminsi bizagenda bigira icyo bitugaragariza ariko gusaba umwaka wa ngo abanza sare niba babona hari icyo ari kuyifasha ntabwo byabagombye gutegereza ngo abanza sare kuko nabo bazasara sha nge naramwiye nabo ntibayifata bagasara twicaranye niba wibuka match Chelsea yatsinzwe na West Brom 5-2 iyo match twarayirebanye twicaranye niho yabivugiye nabandi karabaye ibintu ni hatari urumva ese bari ibintu ni hatari amahindura mukura mura byazise amukura ifite ibibazo byinshi ako mukora bizaba ako ifite ibibazo byinshi ako futu bwo Rwanda muremera nko ko hakuye restriction rusange kuko turakwanga ngo dufite umupira ariko iyo dufite bijya gusa no umupira si bimeze nk'ibyo kugiye cya gikoroni pe kuko nk'ubu ngo wiro byusanga no masaha era nko ku masaha ya saa 9 n'igice ari asa amasaha y'abadage se ariko kugira ngo uzabone umukino ushaka kwakina wakinwe igihe runaka kitari saa 9 n'igice biragoye hanyuma ikintu ugasanga no imyubakire ya ikipe ukuntu ateye nabyo byabyo uba wumva uvuga uti ese kuki ikipe turashaka ko yakora nka association iharanira inyungu ariko mu by'ukuri rero mw'imbere nabyo usanga bikigoye nabyo bigari kugasanga bigonyeza ku makipe reba no kubijyanye n'ama transfer yageze ugasanga ikipe itunze umukinnyi mutazeho imutaka jo miliyoni 20 yamuguze mu 15 n'eshanu zo kumutunga ariko umukinnyi agiriye ku buntu aragiye ngo ariyoreye ariko hari ikintu amakipe agomba gukora akemere kandi ibi bitari ni ibintu biri byavuba byagombye ko biri imminent bishyita biza aka kanya amakipe nagerageze akore super league ajya kudiringa amasoko bari kumwe siritu nk'irya broadcasting irya naming right bino byo gutera inkunga amakipe agabane niba bavuze bati tugiye reka ndebe mu bafatanye bikorwa sinshaka kwamamariza abandi niba bavuga ati twebwe tugiye gukorana n'igihozo n'igihozo supermarket n'urugero ati igihozo kizaduha miliyoni 600,000 kuri buri mwaka amakipe agahita agabana n'amakipe 15 buri kipe ikabona miliyoni zawo 40 ni baze yatuma mubaho none yindi kipe ikabona ikipe ikagira igira ukwayo ishakira ariko wa wundi uje nka shampiyona uyu munsi ntabwo ari ngombwa ko federasiyo ari ijya kudiringa uvuze icyo kintu kudiringa wenda na cya kinyobwa uranyibutse unyibukije akantu kamwe mpero kari harashyizweho uzi ko kiriya kinyobwa kiza bari banacyanze ngo bitewe n'amafaranga kirimo gutanga oya ni ubusa ni ubusa sibyo noneho birangira amafaranga atahe bari bashyizeho mpero ko bari bashyizeho nuza komisiyo ya nyine ari amakipe yari ishyiriho komisiyo ubwawe y'abagabo bagomba kujya kudiringa bagashaka amasoko hari harimo ndumva hari harimo umukenisi yari arimo ndumva hari harimo na ntuza na n'uyu ntuza munyamabanga wa Bugesera Sam Karenzi yari arimo ahubwo niba byaranze niba byaragenze gute nibyo ntamenye ariko inzu ko iyo komisiyo yo bayishyizeho kugira ngo bajye gute bishakira amasoko bazane muri federasiyo babereke batanga amafaranga hanyuma ubundi uretse ko ngewe nibyo uretse ko ngewe nibyo bya komisiyo ntabyemera nimba bashyize wenda bashinze nka ligue babikore nka biriya bya premier league bashaka umuntu umenyera ibintu bya marketing bamuhakaza bari umukozi uhembwa ko David ni wa mutarama wabaga muri Manchester na batsakibazanye se aba ari umukozi uhembwa avuga ati nibabanze basukura ibifute bikoshanya umupira w'amaguru super league zayo ibyo byo bya super league yazamo ibyo bitaranavamo ibikoshanye se bizakosorwa bite ibyo ntibyapfa kuva urabona ko ngikipe imenyereye gutsinda tutanze ruswa cyangwa avuganye n'umusifuzi izabireka ngo kuko super league yaje ntabwo none se oya ubundi se ngikipe
ishobora kunyura muri mukebe kabanza kureba defenseri cyangwa n'abayobozi bayo byakwanga urabona ko ikipe imenyereye ko yo ikinye faza rikabona itazamanuka itangira kurekura abandi reka nze nkubaze turavuga ko Super League yo yaza igakemura wende ibyo byose oya ntagize byose Super League izakemura ikibazo cya stability ya bise ba mvugane no kubanza gukosora ibigoramye bagashyira ku murongo ibintu ntago babona ngo football segeri iba clean reka nze nkubwire njya muri za FIFA ubu ngubu uzagiye usanga harimo ibibazo kandi security gato nk'ubu ngubu umupira amaguru ko bakise magingo ya ese bajya ku negotiate bakabona isoko bafatanyije baribona gute dusobanurire baribona cyane rwose none se ubwo umupira amaguru abongereza bagiye kuba Premier League bajya kuyiforma batavuye mu bihano bya by'imyaka itandatu ariko uziko ubwo ni bakwenesha no sise manyarwanda ibihumbi 25 kuri sezon y'amapound miliyoni 20 nk'aya manyarwanda bona n'icyo cyose yabonaga ari Arsenal none ubikipe zigeze muri miliyoni 100 na reka dufate no muterankunga wa Rayon Sports sibyo kuri ubu ngubu yishyura ku ikipe imwe asaga miliyoni 200 ku mwaka sibyo ukoze proje nziza ukajyana n'umuntu ufite miliyari ntago bayire ntago bayire gosia amasoko umuntu negosia kuri championnat yose kuri championnat yose ntago ayo mafaranga ntago bayatanga niyo yaba ari miliyoni 800 icyo gihe waba ugiye kugira indi visibility ya APR utari usanzwe ukorana nayo nayo ifite abafana benshi za Kiyovu za Mukura urumva noneho akaza noneho n'ibintu byo ku niba imikinire iri broadcasted uzajya unagaragara hehe hose ahantu hose kuri buri match yose urumva rero ni ikintu gishoboka cyane izi sosiyete z'amatumanaho ngewe ikintu na miliyoni 800 ni ubusa n'undi wazifite muri bije ikintu navugaga ahubwo ikibazo ninde ari abantu bashyize hamwe bakabati tugiye gukora ligue amakipe yigenge mushobora nubwo mwabura umunyarwanda wenda ubi ufite iyo negotiation naza n'umunyamahanga mukamuhemba ariko akabazanira ikintu gifatika mukavuga muti amakipe agiye kubaho mu buryo burambye kuko ko tubonye umuterankunga urambye kandi utanga amafaranga afatika uvuze icyo kintu uribuka wa mugabo ejo wundi wa wazanye izamu arimo ararega federasiyo igomba kumwishyura yazanye isoko porcentage barayimwima ngaho reba nimba umuterankunga umwe yari yazanye amafaranga angana kuriya uriya muntu umuhaye umubwiye uti twubakire proje mu myaka itanu tube dufite amasoko hano byibura ya miliyari 10 uwo muntu arotsanye za muntu abacike urugire ahubwo kandi yagomba kujya mu manza oya kujya mu manza na Ferwafa ariko tuvuga amakipe yishyize hamwe ku giti cyayo ntabwo tuvuga Ferwafa tuvuga amakipe afite amafaranga ava muri za FIFA na CAF ayifasha kubaho niyagumana yo ngaya niyajyane rwose ariko uyu munsi Super League yagombye kubaho abaterankunga babiri twari tubonye ko umwe ashobora gutanga nka miliyoni 600 nkuko n'ubundi nibazamo yaratanga miliyoni 500 urumva kuba waboneye 600 ntabwo byakwanga ubwo ni ukuvuga ngo buri timu muri 15 zigize sezo bagenzi bari 15 buri imwe yabona hafi miliyoni 40 noneho ibaze n'umuterankunga umwe wo kwitirirwa shampiyona uwerekana shampiyona n'abaje ko nawe ashobora gutanga nk'izo uziko ikipe yabona miliyoni hafi ijana amakipe yacu ukuntu baburetse mbaze ndazi icyo kintu ndavuga buri kipe babyemeranyijwe icyiciro cya mbere uziko banegosiya buri kipe ikabona miliyoni hafi ijana itarajya mu kwishakira umufatanyabikorwa wayo ku ruhande none se izo si miliyoni zatuma ikipe yose ishobora gukina ni ukuvuga ngo miliyoni ijana Rayon Sports wenda tufate nko kuri Rayon Sports ihora mu bibazo tufate muri rusange miliyoni ijana ni payroll ya ekipe umwaka wose ubwo iby'imishahara bivuyeho usigaje gushaka esansi gutwara ku kibuga no ku myitozo usigaje gushaka lokale ibyo ngibyo urabishaka urabishaka ku kibuga ubishake no mu bandi bafatanya ni wo muti rero uwo wihuse kugira ngo ni nawe yonzira rukumbi ibindi byose bizaba bizagorana kuko kwizera ngo wenda leta izagira gutya iduhe miliyari n'urugero rwo gushyira umupira buri season ntabwo byakunda niyo byaba bishobora kuba imyaka ibiri bikazavaho tuzakipe ntizicuka ntabwo nubwo ujya za branding ikipe hano nibwo bwo buryo bwo kwibrandinga nicyo nari ngiye kuvuga mvuga nti uretse wenda APR polisi andi makipe yose mu Rwanda amenshi ayobowe n'abacuruzi ni gute aba bantu bayoboye amakipe nta n'ishyari banagira bumva ati shampiyona ya Tanzania yahawe miliyari 3 zo kuyivuga kuri radiyo gusa byibura ntibagire nako gashyire bavuga ati kuki abandi bari guhabwa amafaranga ubundi umucuruzi wa nose ari faranga ajyayo maze bagiye mu nteko rusange bagezeyo federasiyo ibabwira uburyo izakoreza miliyari 7
barebanye nk'amasaha ngaho batekereza se izi tuzazigabana dute bongo bashyira muri calculatrice avuga ati miliyari 7 kugabanya na 10 na kangahe yari ikibazo ariko iyo nzira twari tubahaye niyo rukumbi izindi zose bazagerageza zizanga ikibazo nyine ikibazo gihari nuko batigenga nyine barajya hariya mu nama y'inteko rusange federasiyo ivuge nibarangiza bavuga ati tugiye kubitorera bazamura ukuboko ariko rivye nawe nabibafashemo urivye yumva iby'umupira w'Iburayi turimo gushaka uburyo tuzagirana ikiganiro cyihariye nawe ariko nabafashemo aya makipe kuva muri ibintu kuko yabibaye maze imvune zabyo kandi aziko ibintu bitukomeje kwizenguruka aho gutya ntaho bizagera tuzabikoromiza gutyo tube umupira umwe witurunaho ubwo ni ibyo ngibyo rero kuri kiyo no muri Rayon Sports tubaze kubyifashe nayo ubwo izindi zo ntubona nta makuru hari polisi ariko ejo yamenye se ko batsinze amagaja cyane Nyanza yatsinze amagaje 2 kimwe mu kino wagishe baba pfiki Suleiman yamusanze hari inya gisenyura muhondagura 2 kimwe Nyanza twaje gisenyanza ikicho cya kabiri turakijyamo mu kanya twari tumaze nyine kureba makipe andi ntakiri kuvugwa turaza tujya muri iyo gusa ndumva za polisi nta gishya zifite acyo okay turaza tujya muri kicho cya muri reyo mu kicho cya kabiri tujya no marushanwa nyafurika dukomeza dushimira ufatanyikorwa bacu barimo amavuta ya Moab. Moab jelly. Ayo ni yatureba hano muri studio. Keretse we niwe ushaka Moab. Jewe ni Moab lotion. Eh, asukika. Ubu turashaka igikoto. Ntabwo ubu bibona ukuntu umara ariko. Name yo mu mutwe. Nare yo mu yose ndayakoresha ariko. Eh. Ya Moab product. Moab product rero ni product zanywe na New Hope. Ni amavuta avuye Burayi. Aya ni amavuta rero ari mu bwoko butatu akorerwa mu Bufaransa. Hari Moab lotion nayo ya amavuta asukika niyo njewe nisiga. Bantu babirebe bajye Instagram yanjye bari ukuntu nsa. Wowe nde kuri Instagram. Ngamije voisine. Umuntu witwa Kemo Bertrand. Ngakuryamyeho. Amavuta meza cyane yo kwisiga atandukanye. Mubwire ko nawe kwera muryama kimunga kuryamye bavuze mpaye nkawe sure yego ko ubwo tuzoza radukurikiye akozwe muri karoti mu ndimu mu gikakarubamba yo ngayo y'amazi asukikanje nisiga akozwe muri ibyo bintu imeza cyane umuntu ushaka kumenya ubwiza bwayo ubwo bwaraza kunyaruka ndebe hakaza Moab jelly aya ni amavuta abantu bazi nka gikotori abantu bose benshi bazi gikotori jambo gikotori bararizi yaya nayo ni amavuta meza cyane yo kwisiga bayasiga kuva ku mwana wavutse kugeza ku muntu mukuru hakaza na Moab Air Relax Super aya ni amavuta basiga mu musatsi abadamu banyaruke bagura no mavuta nuvuga ngo arinda umusatsi gucika surumva umuntu avuga ngo umusatsi wanjye wacitse nawe urumva ndabisekeje ariko ahantu hose nabonye harimo Moab n'amavuta by'Iburayi ndetse andi mu Buhindi ariko n'abashaka kuyarangura cyangwa kuyacuruza uramutse ucuruza nk'amavuta kugira ngo umuntu ataza kuza kubaza ati Moab iri hehe wiyabure twaguha nimero baranguraho bayizere ya ukeneye ibindi bisobanuro wahamagara kuri izi nimero zikurikira 0787 31 74 22 0787 31 74 22 Moab amashyi yubahwe Moab yes twakomeje rero twari tugiye muri Rayon Sports ejo habaye inama ngo y'abayobozi n'abakinnyi hari uzi icyavuyemo ra kimwe mu byavuyemo nuko babapimye hanyuma ngo bakanibwirana abashya bakibwira abahasanzwe abahasanzwe bandi abashya bandi abashyibwo ni ba Muhammad Mushimiyimana aba ba master abitwa ba Mitima Isaac narababonaga ku ifoto ya sotse cyane Rwanda magazine mburaho nta kintu kiriho mburaho inkuru kuko buragunze guca n'inkuru zanashyushya bareyo nge ya twavuganye rarenza harambwa ati nta kintu cyavuyemo wa mubeshye n'ukuri da nase gusomera ibyanya ndiki n'ukuri da kintu cyavuye oya urumva none se rega tujye tuvugisha ukuri none se yari kwandika inkuru nta kintu kirimo nta nkuru irimo rega nese kubanga abakinnyi bareyo bahuye baribwirana bari nipimisha ubwiyo ni inkuru ubundi kintu cy'ambere ngira ngo kwa kangera ku ejo isi byari kwa gatanu kwa kane
kwa kane kwa gatatu nibwo namenye yuko kwa kane nibwo byamenye nibwo nje nibwo namenye ko batumije iyo nama y'abakinnyi ikintu cy'ambere nyine nk'ikipe itegura gutangira umwaka w'imikino ntabwo bari nyine kubabwira ngo muze mu myitozo mbere na mbere bagombaga guhura bakabahereza amabwiriza yose urumva niba nibazo abakinnyi bafite bakabivuga bikarangira ku munsi w'ejo ikintu cy'ambere nyine barahuye barabwira bati imyitozo ni kuwa mbere mu nzove nyine nk'ibisanzwe icya kabiri muzajya mukora mutaha ntabyo kuba mwihere ibyo byo ni Rayon Sports wabugiye kuyigora mu gihe bitari itegeko kuba mu kindi bahise babapima COVID urabizi ko nyine mbere yo gutangira imyitozo ugomba kwipimisha kandi ni igikorwa kizajya kiba buri minsi 3 buri minsi cyangwa buri cyumweru nabonye ni minsi 3 si okay ibyo byarabaye sino si rapide se za PCR bagomba kwipimisha bwa mbere buri minsi 3 bagakora rapide cyane ubwo noneho buriya rero amasezerano y'abakinnyi ba Rayon Sports kunateye hari avuga yuko nyine umukinnyi asinya amezi 12 umwaka ntabwo asinya sezo bivuze ko niyo sezo irangiye bo bakomeza bagahembwa rero kuva harashize amezi abiri badahembwa kuva nyine kuva ba champion yarangiye abakinnyi babwiweze uko bakeneye amafaranga yo guhembwa nyine bakanitegura neza abayobozi barabwira ati mwebwe nihangane turimo turabikoraho amafaranga azajya gute arabagera ubwo nyine bijyanye nabo bari bagifite ibirarane by'amarecruitment ubwo wenda n'abandi baguzwe batagize gute batarishyura muri rusange ubundi iyo nama ni inama itaranatinze ntabwo kuko yagomba gutangira saa tatu kandi yageze saa yine na mirongo ine bari bamaze no kubapima COVID urumva ko ntabwo yigeze itinda urumva rero ko nta kintu nyine cyari kirimo uretse ibyo ngibyo hanyuma se ubundi ibyavuzwe kuri Murera se Ari ibyavuzwe ko Kayiranga Baptiste ari mu bakozi basezerewe kuri ibyo bintu rero ubu ni batatu hari Erad wari umuganga wungirije buriya ni team physio hakaba na Gatete wari ushinzwe imyitwarire na Kayiranga wari Directeur technique akaba n'umutoza w'abana bose birukanwe sinavuga ko wenda ari ukwirukanwa kwa muteri kuko amasezerano yabo yararangiye rero ejo icyabaye nta nubwo bagaragara aho ngaho ntabwo bigeze bapimwa nk'abantu bazatangirana n'abandi imyitozo ahubwo bakimara kubapima komite nyobozi yasigaye mu nama ivuga niba abo batoza cyangwa se abo ngabo uko ari batatu bongerwa amasezerano cyangwa se babarekura amakuru namenye koko na Gatete byitwa ashinzwe discipline ibyo bibaho urumva amakuru namenye nuko ngo bahisemo kubarekura ariko icyemezo kitarafatwa ijana ku ijana ubundi ku wa mbere biracya pending ku wa mbere nibwo hazamenyekana umwanzuro ntakuka niba wenda bati gori yagumamo bati asoma ba Gatete barya y'ubuntu gusa nka wona wonyine iradura muzi nira muganga unanutse gutya ntabwo ari ubwambere avuye mu ikipe ya sport aragenda akagaruka asa ubwo ubundi rero sport izavurwa nande ko namujyemana ataragihari yaragarutse hanyuma no ikindi kuri Kayiranga Baptiste ino champion yakinwe baba muri kampu ntabwo yari ahari mbona ko inshingano yari yahawe mu ikipe ya sport hari ukuzamura abakinnyi bakiri batoye Rayon Sports nta academy igira aza no kubabera agakora rwumenye ko ubundi ya selection bari bakoze iri hehe iri hehe Ibana bafite bongeye nagiye muri selection yabo rega yakozwe na Batista ntubuka ko cyagiye Sadate yerekana n'imyenda murika n'igishushanyo cyane Batista Sadate nejo bundi berekana no myenda mishya y'umuterankunga berekanye yuko ikipe nkuru zanyambara Skol ino ikampara virunga ari amazi ni amazi ari icupa ry'ikirahure urumva ubuze kuri Erad buriya makuru namenye nubwo ari team physio ngo buriya ngo ntabwo yabyize rwose yarazaga nyine kubafasha bisanzwe iruhande rwa Mugemana byenda bamuhereza amahugurwa ibintu nk'ibyo byose ubwo ni hari n'undi twibagiwe yagutera urw'ingusho pe hari n'undi twibagiwe nawe ushobora kuba yasezera witwa Claude Kit Manager ariko amakuru nari mfite ko witwa Jemba ari bugaruka atagaruka se komando yaje yagarutse Jemba agomba kugaruka ibyo bintu mwamumbwira ni kuko Jemba nawe muri cyo mubara mu kimbije rero mwamumbwira ni biki Jemba muri cyo mubara mwirukanye kandi papa we muri rero yaje n'umushakira akazi agomba kugaruka
Je cyo numvise nuko komando yubawe rihira hari nyine hizina arabagaruye hari hanyuze shiremo na Makenzi ari Makenzi tureze kwita karangiza dutegereza ubanye mahanga bari kuvuga bataza Makenzi kwa mbere hariya byimba n'Imana Karimu Makenzi arirako azako kwa mbere hariya kwa mbere ubwire Makenzi wowe umubwire ati jewe zaba ndi hariya mu minota 15 zamaze gukata santere 60 oya azihande azihibe amajiga za na amajiga sa kinira amakipe bihuga muri kubivuga muvugira kuri Oya Makenzi kweli Makenzi wari tayari mu myitozo hano mu nzozi neza kwizaba Makenzi yarababwiye umva Makenzi yarababwiye yari yararetse umupira yaheruka gasemera akipe yo muri Tanzania muri Kenya yari Oya Makenzi yaretse umupira ariko yagiye kuwubura umva Makenzi yarababwiye ati njewe ntago nshaka ibintu by'amagambo sibyo ayo mafaranga yanjye niyo kuvuga ngo sinjewe mubireke Aje gukinira umuntu. Oya, banza wumve. Ati muvuze ikintu. Banza wumve voisine. Ati byo kuvuga ngo ibiki n'ibiki ndashaje ati njewe ati reka nje mu kibuga nkore imyitozo. Ibindi tuzavuga ni nyuma. Ikipe ya mbere bagiye kujya bakorera migerageza kandi muri champion irabonetse. Oya ariko Rayon Sports ni ibintu byayo. No kubwa bamuvunye no kubwa bagacinya hazaga abantu gukora amagerageza. Rayon Sports ni ibintu byayo. Barangiza bagakomeza bakina mu igeragezwa se. Oya, bakora imyitozo babona ashoboye. Banza wumve banza imyitozo babona ashoboye agasi. Makenzi yavuze. Makenzi yavuze ati reka twebwe tugende tujye mu myitozo itangire. Mubanze mu bone. Baraga ko zihari. Ariko namaze waretse cyabona ukajya asobanura. Ariko namaze gukora iki namaze gukora imyitozo mubona mwanshimye muri make agiye kuza gukora igeragezwa naga zasinya kuko watwemereye ko azasinya hano wowe uwe agiye kuza nyine mu igeragezwa n'ubwo subiza aho ngaho duhindure si igeragezwa zaritsinda wari yizeye umukinyi ari yizeye icyo mvuga nuko none se kukina avuze ko agiye gukina muri reyo nta nkuru nta nkuru agiye gukina ubuntu nta nkuru ubona agiye gukina nta nkuru navuga ngiteye ishema ibyo vuye mu nama y'ejo Nayo wavuga ngo umurejo yakwirya ku muyovu yakwirya ibyo bintu byose akize ku murongo uzi ikintu kihari se nkurunzi mire iki kintu nabonye kirimo kiri positive nuko none wo tugiye kumenya reyo isura yayo kuko niba tangira imyitozo ni garagara wa muntu oya niba oya uni wayibonye vazine buretse manze mvuga icyo nashaka kuvuga batubwiye ko hari abakinnyi bagizwe ibanga ntago bazabagira ibanga ngo babagira ibanga no mu myitozo rero nitangira imyitozo nibwo tuzamenya koko ko iryo banga ryari rihari cyangwa ntaryo kwari ukugira gute kwari ukubeshya abantu mu cyiciro cya kabiri meze bite cyiciro cya kabiri se ntombora ne twayivuzeho ejo twayivuzeho ejo twayivuzeho wa mugani oya ejo twavuze ko bari butombora ko ntitwavuze ko batomboranye ejo mwarabivuze twavuze amatsinda uko yasohotse ariko se ngiyari n'ikintu ndi kwibaza kwari tuzi ko bazakira knockout niwe nabonye amatsinda cyo cya kabiri rero ko byagenze ku munsi w'ejo abari baje gutombora bageze asanga Ferwafa yabwiye ati gahunda ni gutya nitombora ni umukino umwe knockout abanyamuryango barabyanga ati reka da ntabwo tubyemera ubwo ni SG wa Ferwafa arimo biba proposa ati n'ubundi bari babyemeje baranabisinyira Expo mu umugisha batireka da none se niho bazakina Expo muri zakina barabyanga batahubwo gahunda yabiteye gutya twakina imikino ine amakipe ni 20 makeya bakagira amatsinda 5 n'amakipe 4 hanyuma bagakina bazakina nta retour SG ikoza hanze afata telefone ati president banakata tibarabyanze tubigenze gute undati none se siyo banyamuryango bareke bahitemo ibyo bashaka ibyo bifuza uko bavuga ati se ni gute niba hari ikipe izazamuka hari n'ikeneye kuba ya develop umukinyi gukina umukino umwe ntabwo bihagije bareke bakina imikino ine bifuza ayo makipe abiri abasaba ari yazamuka barabyemeranya rero tayari imikino ine gute se ko nabonye sitsinda ririmo ama ekipe atanu yes. na amatsinda ane yes na amatsinda ane n'urumva ari imikino ibiri ine ine gute se ni imikino ine mu matsinda na rutu ruzizaba muri ubwo no kuvuga bazakina muri mona zahura nundi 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 no no abiri abiri ahita azamuka muri kimwe cyakane ngo ni kimwe cy'umunana aho oya cyakane yeye cyakane ni kimwe cyakane kuko azazamuka ma equipe umunani yose hamwe ahura ubwayo Sumva atari byo. Na matsinda ane. Mu cyumweru kimwe zaba itsinda rirangije gutya. Eh, n'ese si match hari ubwo bazakina retour. Ni match ari gusa. Ni match ari gusa. Baba aramanuta. Wa mbere n'uwa kabiri azamuka. Ako rero ibyo ni byiza kuruta gukina knockout kuko knockout ifite ikintu cyo gutunga. Ayo makipe umunani azamuka. Hazabaho tombora kimwe cyakane cyangwa azahura.
bazakurwaza bitewe n'imyanya ubwo wabona itsinda rya mbere zahura ni rya kabiri rya gatatu itsinda rya mbere ubundi rihura ni rya gatatu rya kabiri gahura ni rya mbere rya kane bihura ni rya kabiri ni rya gatatu icyo bazakora cyose umva ni kurazoma ni kurazoma bitewe n'uko bitwaye twareba ukuntu rero amatsinda ahagaze uko batomboranye itsinda rya mbere irimo Heroes FC Amagaju FC akazamo Gasabo United akazamo Intare FC akazamo na Interforce Intare kuzijyamo zite zitemere no kuzamuka no gucya no kwicara na Interforce bwo nizi bazemerewe kuzamuka ubwo nuko ngo Heroes na Amagaju aho zirazikira Heroes na Gicumbi zayo witsinze kuko nizo zari zamanutse sezo ishize ubwo ndi makipe yandi mu yandi matsinda ayoboye ya mbere na yari yageze muri kimwe cyakabye kirangiza harimo kandi akaza itsinda rya kabiri ririmo Gicumbi FC La Jeunesse Nyanza FC akazamo Pepiniere na Rugende FC. Iryo ni itsinda rya kabiri. Irya gatatu ni Vision FC, Esperance, United Stars, Yuala FC ni iyi ni hihera. Oya, iyi ya gatatu ya nyuma nako. Yitwa ngo iki? Ngo ni GV. Vision Jeunesse Nouvelle. Iyi ngiyi nago yaje nahari. Akaza. Oya, urayizo ruko kera wese yitwa Stella Maris. Ahubwo akaza itsinda rya nyuma. Harimo Etoile de l'Est FC yaraguze yingi bundi wagira ngo shaho cyiciro cy'ambere ahubwo hakazana Impesa FC na Kirehe FC Rwamagana City The Winners FC birakomeye iyo ni muhanga twenda tubigarukaho abacyari nuko rero batomboye ubwo bagiye gukina ahubwo tujye no mu marushanwa nyafurika rero he tubanze twikoze mbere gatari koreje kuri mbabire mbere gatoya ngaruka kuri no nkuru umukecuru w'imyaka 71 yasabye ministeri gatabazi ikibuga mu karere ka Nyaruguru iwacu habereye ikirangiriro gatabazi yagiye kuganira n'abaturage ministeri nyine w'ubutegetsi bw'igihugu umukecuru avuga ati twe aha twahoranye ikibuga none cyubatswemo amashuri kuki nta kibuga tugira cyabagahise ku munini cyangwa indi ahantu ngo hitwa ngo ni Ruheru mu murenge wa Ruheru uyu mukecuru rero ngasanzwe afana APR yanasabye ubuyobozi bwa APR ati mwambabariye ko numva ngo mangwende kuri radio mwambabariye nkazareba APR ku kibuga koko mukabimfashamo bazamuzanira rare muri Radisson uyu mukecuru rwose yasabye ubuyobozi nahise ntekereza ko iyo urebye usanga ibuga aho byari bihe ahenshi byagiye bizimira bahubaka rero yasabye ubuyobozi rwose aravuga ati mumfashe bamutegere bamuzane hano arebe Mogadishu ati nsanzwe ende nyireba rimwe rimwe kuri kumuzana kuri Etoile d'Israël agahita zina agahita ayanga abakecuru nkabo niko bamera yavuze ati nsanzwe nyireba kuri televiziyo nagiye kuyivumba ariko nyamuneka ubuyobozi mudufashe Scandinavia y'abagore yasenyutse yego kujya tuyigira gute harya naganiriye no witwa Paluku Thierry numuzayirwa wi yowe compte tenu de la situation de Covid je pense que je vais suspendre d'abord les activités je vais suspendre d'abord que Scandinavia puisse intervenir dans les championnats nationaux donc je me retire un peu pour regarder comment la situation de Covid va se terminer et peut-être une année deux ans après on reviendra encore sur l'ambiance de football féminin. Ni ku kibazo cya mikoro birumvikana avuga ko yatewe aravuga ati Covid uko imeze ntabwo yamikize no kutegereza bikazaba mu nzira ariko mbaye mbishyize ku ruhande. Ya nge nkibona iriya nkuru wari twohereje yo bwa mbere nahise mbabara nk'ikipe Scandinavia yamaze kuba champion muri hano mu kicho cy'abagore mu divisiyo ya mbere yari ikomeye ubwa kabiri nk'ikipe yamaze kubikomera ihangara ikipe ya Kigali yamaze kuba yabakara hakajya he noneho ikindi nza guhita ntekereza mu minsi yashize twabonye amafaranga ubwo isi yatubwira ngo ukuntu hari amafaranga 500 za development cyane mu pira w'abagore 500 duvaye n'izindi zari zihari ntabwo ari 500 gusa hari n'izindi 500 n'izindi zari zihari hari kuri CAF na FIFA ayo mafaranga akaba ari aho ngaho ntacyo akora mu iterambere ry'umupira w'abagore kugeza nawe ikipe ya mbere muri shampiyona isenyukira kuko nk'iyi ntabwo twayirenganya ngo tubwe ngo ni ikipe yari yaje ngo ntakigenda oya yari yaje ikora ibishoboka ariko yinjira muri system itateza imbere ikintu cyaje mu kiri tayari nubwo ngo n'indi kipe yari yose yaza itari iy'akarere itari muri izi z'umupira w'abagore byagora ntiyaba
birasaba ngo bubake ya environnement twaweze tuvuga tubate ngo mu kicuro cy'abiro bashatse bagira ibyo bakora mu bagabo ariko birabajwe kwa miliyoni 100 ngai ziza ariko zikaba ntacyo ziramiye nkaba rero nibaza ese iryo terambere ry'umupira w'amaguru mu bagore ryaba ari irihe niba amafaranga abitswe mu gihe amakipe atangiye gusenyuka niba sikane yavuye yasenyutse ishobora kuba yatinya andi mayikipe niba ashobora kuba yajya mu uwo murongo wo kuba yasenyuka hato yaragiye ugasanga ikipe ya Kigali isigaye yonyine gusa niyo yatangiye imyitozo izakina uzi gufata ikipe nka Scandinavia yari ifite uko ibayeho neza muri Covid ukayiha miliyoni 5 nk'uko uha n'izindi ziribaho kwizima icyo cyaba ari kimwe ariko n'akarere ka Rubavu katekereze uzi ko mu gice cy'Iburengerazuba nta kintu cya siporo kiza imbere mu gihugu cyari kiyoboye gihari usibye Scandinavia niyo yari ya mbere mu bagore mu bagore intagara yo intara intara rwose yose ikipe zose zibamo zindi no kwishakisha mu mikino yose itandukanye ikintu mongeye mbona cyari kiri positive Scandinavia yari yazanye competition byo twari twarambiwe ikipe iyo nyayo nabandi batangiye gutinyuka kumva ko no bashaka ko bajya mu kimupira mu baguru w'abagore ahubwo ikintu ugiye mbona akarere kanakoze niba gafasha za Etincelles kakaza miliyoni 100 Scandinavia na miliyoni 10 zayitunga zayitunga ukurikije mu mupira w'abagore ntabwo akarere ka Rubavu katangwa ni kwiyambura ikintu cyatuma gari ko hari no mu mihigo ya katajya kaza imbere niki cyonyine kari kayoboyeho niyo kipe yonyine yego mu karere ka Rubavu yari ifite ubushobozi bwo gutwara ibikombe cyane urumva ubwo rero ayo bafana bazi bishobora kugira icyo bagira icyo bavugaho abatoza iki mu masoko nta 40 ngahe reka tubumve na kutokana na development yeko muomo na wanacheza mpira nikiwaza mmeona nyinyi wenyewe kiwanjani nge ne emera ubutumire cyangwa ubusabe bwa Thierry yanyeretse ubushaka afite bwo kuba nawe yagira icyo azamura ku mupira w'abategarugori njyakira numva ko ni mu rwego rwo kuvuga ngo mufashe nkuko afite igitekerezo cyiza mwunganire nere kumuca intege hariho guhatana nakwiyara guhari kuvuga ngo harimo competition urabona ko buri ekipi ishaka kwerekana biragaragara ko ubuta bizaba ari byiza cyane birushijeho gukomera gutya Bosca nawe kyo rayikundiye ni ekipi yazamutse neza ubu ngubu iri muri Premier Division kandi ikina neza n'abana b'abakobwa bakina umupira neza kandi ukabona bakina ntago bahuzagurika mu kibuga bakina umupira urimo ubwenge bafite na system de jeu idasanzwe n'abantu ba block umupira bakora controle antuka ngewe nicyo cyanejeje muri iki kigo mbabona n'igihe batangiriye ubona ari abana bafite kuzamuka neza cyane ko baje mu mupira w'amaguru ari champion ya mbere bagiyemo ariko ubona umwaka utaha cyangwa nyuma y'imyaka nk'ibiri iri imbere bazaba bahagaze neza yangi ibyo ni bya Scandinavia sije wahera gusa twizere ko wenda bitarangiriye aho nanjye ni kunekereza hari abashobora kubona akamaro yari ifite byibura bakaba bayisoma kuko ntisenyutse kubera indi mpamvu nami ibi ni intege bari mu mupira w'amaguru no mu Rwanda muri siporo atrako yaraje imeze neza ikimwe na Scandinavia niko bose bafite igikombe cya shampiyona giheruka bo ntabwo amahirwe yo gutwara ikingiki kandi abantu babifata nk'ibisanzwe abantu bakabona nta kibazo nta kibazo kandi ni ikibazo gikomeye cyane iyo rero ni Scandinavia no kuza kumeza dukurikira evolution y'ibi bintu aho ugenda igana mu kanya turaje tujye twitezege ko na APR igomba gushinga ikipe y'abagore kuko zitegetse kugira amakipe y'abagore dushimira Super irayoboye ku bikoresho by'isuku papier hygienique papier mouchoir serviette Super ifite cotex ya mbere muri iki gihugu abadamu n'abakobwa mwarayikunze cyane ariko ntimuzajye murenza 800 ku kiguzi cyayo ni Super cotex bubahwe turakomeza dushimira rero abafatanyabikorwa bacu barimo Ishari Company ukeneye computer ujya mu Ishari Company ni ruguru inkuru nziza ku muryango ubanza ruguru aho ngaho 120 bihumbi uracyura computer 120 banyarukire yo rwose nibutse n'abantu ko hayise ukeneye abantu bakurindira umutekano ubucuruzi bwawe buri kintu cyose wakenera ni ukuvuga ngo wagana Hi-Sec bizinuva kubijyanye na security na bya byuma basakisha ahantu winjira amanyubako amakamera de surveillance Hi-Sec muyigane rero nimero za Hi-Sec ubumva wakina service za 0782 76 415 1 Hi-Sec bubahwe yes dukomeza tushimira ariko tunabwira buryo bavuga ngo le principe la racine de toute chose c'est le plaisir du ventre twese bino buryo meze neza mu gifu nta kiba kigenda niyo mpamvu tubwira abantu bahariya Novaland Hotel Gasogi uyu munsi ni weekend umuntu bagana wese ariko mana yanjye so rwaje muri weekend ubwo rero ibyumba twizere ko bihumura bimeze neza cyane abantu bashobora kuza kuruhukiraho kuruhuka murabibona barimo baruhuka dore ni weekend
Ibyo bimenyetso ni ibiki ariko? Hari jaride nziza abantu bajyamo. Hari jaride nziza abantu bajyamo. Yee bakoze mu bukwe. Ko nabwo twajyana tukicara muri bingaro. Kandi siwe. Mukajya mu musangiye uta sizzling se kanyizwe urdinya. Urdinya macyane. Zarananiye. Oh. Sizzling rero ntabwo. Ubwo araguha pizza bita margherita ni pizza bita iminyama. Ubwo kanizo rero nubwo yatinye gusubiza biramureba ariko turagenda. Icyo kizo cyambere mu gihugu hari cyane muri zira bingaro. Ni tutagenda. Hari iri ruguru gutya nabonye. Ya indi iri ruguru. Urayibuka. Ihera. Ihera. Hari ya usibye mu server ni wahagera. Nabwo nta kibazo muza guhura nacyo. Yego. Mu bijya Mukuru mupanga icyumweru cyo kwa mbere gitaha. Wow. Ibyo rero nyamacuma zo mu ifuru. Zingaro nziza, inkoko yokeje ku makarani yo ku ifuru, ihene yose yokeje carnivore, inkoko yo mu muceri, pizza nziza, nyamacuma pate papa, igisafuriya, kira kitu. Brushete z'ubwoko bwose. No varande hoteli naho igasoge hara ku musozi rwose uzamutari. Ahantu heza cyane. Duhe nimero k'abantu benshi baraza kwitarura umujyi bisokere. Sare z'ubukwe. Duhe nimero abantu barashaka kwisanzura bambuka. Batange na komande se. Hari igasoge no varande hoteli. Ibintu biri tayari. Aha, ba booking. Ba booking iki? Booking oya kugira mucoma akora umuti. Abaruhuka se. Eh? Baruhuka nabo byumva bemeze neza cyane. Birabyumva byaho rero wabonye ko ni byumba bisa nuko ngo ubanza yo ufunguye umuryango ugiye kwinjira ntabwo winjira mu cyumba uto winjira mu cyumba kimeze nka corridor noneho wongera ugafungura undi ariko ni byiza cyane mane nuko ngo ni hahandi nabana niyo barimo bakina nko muri room ntabwo basakuriza abandi ikintu cyose cyabera muri room imwe ntikigera mu kindi cyashobora kugira ya ushaka rero gutanga commande cyangwa ku booking wahamagara kuri izi nimero urakuvuga nimero za barasaze wowe Mane. Nimero zirakunaniye za ari abantu bategereje kwitangira komande wahamagara kuri izi nimero zikurikira 0788 42 37 25 28. Turaje tujye mu mafaranshanwa nyafrika yakinnye twe twivuzeho muri Confederation Cup kuko tujya muri za champions z'Iburayi twe twivuzeho gihe cyo nakuye muri kimwe yatsinze ibitego bibiri bya Kwizera Pierre ku France cyane ku munota wa 19 kindi gitsindwa na Aboubakar Lawal cross ni Saba ni Saba Robert kuri cross munota wa 31 ku France vuga uvuga ni iri yagenda yabuze ikamba kamba yahabuze uyikuramo oya oya nawe ku France ndiza zasaba mise kwita mu mfuruka hejuru yaje no kuri ya nako mwayibonye yageze gikamba kamba ariko rero iriya match icyo nakuyemo nuko nta butumwa AS Kigali haye Mutema Pembe nico cyambabaje uri ifite ibanga ye ndahubiye nange nico ntekereza wenda kari agakipe yo kaza kuba hari iki kazi ibyo gukina ino mikino nyafurika kari kuyica kari kuba kabonye ibitego siyo match yonyine yabaye ariko ibita bya Brenoir cheze igeze nko kuri zinga izindi ziri munsi ni eshatu zabaye kuma muri yatsinze se yanganyije na Diable Noir ariko abarundi kuri bagerageje bagiye gukinira hanze giye kwakirira hanze bazayikuremo niho twabemera ntabwo bazayikuramo cyanashoboka gusa ubundi ko match zose bazaba bameze nk'abazi ikintu batarazikiniye iwabo byashara kuri akintu na Kodiri yo mu ntuzi byashara no muri Tanzania kinagana ndi muri Djibouti byashara United byashara United yaje gutsinda kimwe ku busa yindi mikino iri uyu munsi oya niko se kipe muri Uganda ntiyakinyara oya turi muri Confederation Cup ya yindi mikino rero iraza kuba uyu munsi bifashe bite turebe ntabwo urimo kuyibona irahari rusi nanjye ndayiruzi ni myinshi cyane hari amakipe nka witwa Guerdane kuko ntitunazisinde ngo nayitwa Police Diamparis muzakirisha izi kipe tuzihorera turacyari mu byo Mafunzo izakina Intercred iracyari mu za Yanga Buffaloes ndabona za Tarabara kwishyura ni muri weekend ita ku itariki 17 ahubwo azamu hubwo irakira yitwa Horsedi niba ari Horsedi muri zirige rero nawo habaye imikino kipe ya Express yari itsinze Rimereke 2-1 Express yubaho yari imaze imyaka 24 harya ni 7 kandi yari yahinduye n'umutoza umunota wa nyuma icyo nsiyo nuko Express yatsinze 2-1 Rimereke Rimereke yitonde Express itayijyana mu matsinda Rimereke izo kipe zose zaje zo restati ko zahinduye abatoza Rimereke nayo nabonye umutoza wayo ntago yaremerewe gutoza bari kuri rwa rutonde se ruriho Nadiri
cyane ahubwo muri ugano bahise bakora geste bahita musimbuza direct Elmerick icyo mvuga express yuba yaje gutsinda Elmerick ibitego bibiri kuri kimwe ariko bya ngewe aha ikintu ishusho nakuye muri iyi mikino nuko izi kipe zitabiriye Sekafa hari akantu zakuyeyo urabona ko i express niyo yakinye finale na Nyansa Big Bullet yo muri Malawi None yasana yatsinze wandi yese yatsinze amazuru yisanze muri Afrika yisanze muri Afrika epfo nyine n'abantu nyine neza nyasa ko yakinye ko yakinye champion yo muri Malawi yanuza ya wa mu type wa kinye hano eh musowe ariko bamugaruye ko tumubwiye ne gihugu message y'ingozi uyu munsi iraza gukirana ECGM muri cyo gihugu buri ya muri Niger abone Champions League uyu munsi Tasca! Ce na Artaso la 7? Hei! Raza cu aturi, viaj. Nu raza cu hagu. Nimuri Djibouti, un gabano a perioasa ți-o raza cu ele. Va cucui, ai cibu gibu cine ho, na ce na ajuva za cine ho. Mm. Mm. Curese, ari tu cara nezo. Afiti vivazu. Ara tangana naba rejante. Ira echipi araguze. Young Africans. Ejo izakirana Rivers United. Nu rucha abana. Izi match nazo aracyari kare kubera ko ibikoko byiciye mu birindiro bitegereje izizava hano za Wydad za Raja irakina na Al-Ittihad za Horo ya za El Ahly za Esperance de Tunis et Tours za Marek Mamelodi Mazembe na Simba Simba mwari bonye Perio izamanuka Simba Simba mwari bonye ahubwo ejo sinabonye barasinyisha umunyarwanda Simba n'umwana w'intare ejo basinyisha Cheritimana mutoza wungirije ariko ni urabona ko Simba nayo nuza gomeze nta byangombwa afite serafite arabifite ariko Simba kiza cyayo Simba gomeze ibyangombwa afite byemerewe kungiriza rero banabonye se bijya kumera nk'ibyo we yemerewe kungiriza nuko ngo muri Champions League Tiera zajya yandikwa nk'umutoza mukuru gomeze yandikwe nk'umwungiriza tayari mwirabura yubawe none ariko nyine Gomez nabonye hari muri Tanzania bavuga ko Gomez yahise atangira no kwiga online Nabonye Thierry rwose ku munsi w'ejo yahise akoresha imyitozo wamubonye sinumvise ngo ziranuze zira lisansi ntabwo kwiga online byemewe wabyumvise cyangwa ari ukuntu byagenze baradusobanure hari amasomo asabwa kwicara mu ishuri hari nayo bisabwa hari n'ibisabwa kujya noneho gukora pratique uyu yatoje Koto Sport uyu Gomez yatoje Koto Sport atoza ano makipe muri Guinea muri Cote d'Ivoire siba yatangiye online hari u Fransa wita mwohereza ibyo kwicara mu ishuri yarabisoje kuko barabidusobanure ya Pratique di ubwo nkawe yayikoze. Bura pratique yayikoze. Eh. Okay. Wakora pratique mbere. Wakora pratique mbere atewe. Kuko pratique rega munayihabwa nabantu. Ariko muza barabidusobanurira. Na kayitape kamwe sigaje. Batandukanye nabandi babo. Ari bisabwa ko bajya mu ishuri ari nabyo byazitiye Adine. Corona yatumye atabasha kwiga. Abanyarwanda bo muri Djibouti nabo. Adine yari kwiga iki? Adiri ko muri lisansi zose zisabwa na Adiri asaba kugenda kicara mu ishuri agata akiga agatangira se agomba kwiga se akiga be akigana ari nuzashaka kubaza ira ntuza iriya advanced diploma twabivuze hejo twarabisobanuye ejo iriya ni ibintu byo kudeva yanga yo nguko rero Thierry yageze muri Simba namubonye arimo arakoresha n'imyitozo bamukude hari yabwira ati hagarara nana eh nago amubonye se icyo nandi mvuga rero nuko aperi igeze ya harabatara muba muri Djibouti bagiye kuyibwira ati karibu hano ejo ariko nabonye no muri Komore aba hari abafana bari bari gufana ya Kigali exact ibyo nabikomoje bona byo ubwo ni ugutegereza nabonaga abanyarwanda bahari kabisa bavuga bati karibu bazishyikire abanyarwanda se ko bari hose nibazishyikire kandi nta gihugu bataba mu rwose barakandagiye perezida wa FIFA namubonye bambe umusekretari yari yaje kureba finali ya Sekafa y'abadamu sekretari witwa Fatuma Samura umunyama ngabo wa FIFA ariko yabona yaje muri VIP ntiyigeze agira n'umuntu avugisha n'abanyamakuru bigeze bamubona yavugisha nyine abantu b'abayobozi ariko ntigeze ashaka kugira ikintu ahura nabo finali yatwawe na Viga Nika yo muri Kenya. Itsinze kamasho. Itsinze. Yo muri Ethiopia. Yo muri Ethiopia bibiri kuri kimwe harya. Muri Kenya. Bibiri kuri kimwe. Simba nayo yacyuye umwanya wa gatatu. Sekafa y'abadamu uyu bavugiye gukomera rero. Igiye kujyamo amafaranga agiye kuzamo. Murebe niba tutagiye burayi muri za champion nyaboneka.
kuko senyoka haje mama faranga muri sekafa hari ikipe bita Newcastle United irashaka gutanga icyo bita isomo rya mateka kumwe kinyaguzwe amafaranga make cyane mu Bwongereza kinyuhendutse hari ya Cristiano irashaka kwerekana uburyo afatwa wahereye kuri Arsenal ko yaguze umwataka Arsenal ica umuntu numero 9 w'imyaka ngo yaguze umudefanseri ariko yitwa ngukira ni nde wa Norwich kubite ku gikuta ewe ariko nawe urabizi ni mfube zose imwe ya 19 se umva igihe ni iki igihe ni iki nabonye atatu kuri 12 ugiye kuyabara nabonye bakoza akantu basereza Arsenal 18 oya ni 12 inshuti si 9 so bafite Arsenal yasinyishije umukinnyi w'umunyanigeria w'imyaka 9 y'amavuko yamayinkowe yasinye ubwo nyine wagiye mu academy wagiye kwiga umupira oya neza singuri ya transferi Arsenal rwose yamusinyishije bamwita ndera bamwita Munir Sada bamuhaye numero 9 hari Arsenal yaguze umudefanseri ariko izina rye mana yanjye Eh wow umuntu umuyapani hariyo ariko amakipe yose mu Bwongereza ngo nibari imishumi umuyapani itatwara igikombe cya champion nuko Arsenal n'ubwa mbere musinyishije arundi wigeze kuba hari umwe se urani bageze nko muri babiri rabahanyuze ari Miyaishi ni bari Miyaishi umuyapani mana Liverpool ntuzi ko yasinyishije Minamino igahita igitwara urako yari akomeye wose ko bari bamubonye mu mikino ya champions ariko yari yacenze yabishe Virgil van Dijk yari yabishe cyane bahita bamuzana ni reka tugende bwo twari ba champion se zibura ariko muri nabonye je tuzije mu sinzi nawe ndari ukuri namenye ko ariko Djokovic yageze kuri finale mbere ko tujya muri zo champion yageze kuri US Open azahura n'utwa Daniil Medvedev mujye mu Bwongereza nyine kiri kuvugwa no gutegereza Cristiano kasesekara ku kibuga mu kanya Sura kina Old Trafford. Eh bari mu rugo. Ibi ni bikira. Sho no kubanzamo rwose. Murundi ko. Ariko ndakubwiye ngo. Aratsinda itego nta gitsinda. Aratsinda. Cristiano. Kirenze kimwe. Niyo kasi ikina defense ya batanu. Sina bimenye ibyo biri. Kirenze kimwe. Niyo kaso ntago ikina bimwe ngo bya batatu bangaye. Ni batanu inyuma buzuye. Naba mediateri bani. Namenye siko nuzi yakize Pele. Zambone bari bamu. Eh yarakize. Zambone bari bamubaza. Bameze neza kabisa. Arishimwe rwose. Twe twatekereje ko agiye. Mugiye Real Madrid ewana ni nkaho yarangijanye na Pogba. Se zirarangira yigirayo. Yaragenda ku buntu. Perez rega ni umuhanga. Arimo aracunga udukinnyi tugiye gusoza amasezerano aba ati we wisinya. Sosha yavuze ko abafana bamba bakinnyi b'amanu ntaho kwihisha hari. Ti nta kwihisha mu bunyobwa. Cristiano yarahageze. Abonye ko Real Madrid By the way, akanyuma navuga ku bijyanye na mbere yuko tujya muri zo championnat nuko uyu twavuga Novak Djokovic natwara iki gikombe cy'abari cya 21 ari we mugabo mu mateka ya tennis utwaye ibikombe byinshi abanyuze kuri ba Federer na Federer na bizo bafite 20 yindi nkuru twavuga ku bijyanye na Olympique ho gato wabonye ko president wa Namibia yakiriye abakinnyi bavuye muri Paralympique bazanye imidari ya wa kabiri n'uwa gatatu muri metero 400 gusiganwa hakaza rero no muri Diamond League wamubonye se Thompson uri amunya Jamaica kazi muri metero 100 taru wawe yabaye wa nyuma munya Cote d'Ivoire taru yabaye wa nyuma Ivoire nabonye anavuga ko azaba ari ahari kuri ya harya ni biki bizabara bya Kipkeino memory hari muri Kenya azaba ari yo n'umunya Namibia watwaye nuza yaberaga muri Kenya mu gusigana wayitwaye bamwita ngo ni mboma nawe yavuze ati nzaba mpabaye Dodros ati voisine nuwe wacu nyaruguru umubwira uti kunda cyane ako voisine rirasiga tuyobye ndiyo wese ndiyo wese tuvuga ibiro by'amagaje ati wacu nyagiye hari ya none se amagaje naye hari abantu bahari bose bafana none se inyaruguru ni nyamagabe birangana bafana amagaje fata telefone eshanu hano umuntu wagiye muri Turukiya akagaruka ninde eh ni Dodos ni si uyu musore se muri kiyo twavugaga ngandu ese ngandu ubwo yagiye muri Turukiya birangaragara yagiye muri Turukiya birangaragara bivuga ko agiye muri Afurika y'Epfo naho birangaragara nanjye niho naherukaga ahita azayikorera ubukwe okay ahubwo hari inkuru nabonye sinzi niba ari byo cyangwa se nibyo n'ibyihuha witwa uje neza ko hasta la vista by'Imana mani mwakire mu bayo komisi yaje twagiye twumva bavuga babikaba mu Rwanda komeye
uje neza robye. Uyu musore mwibuka ko muri za 2005 numwe bakinyi bagize amahirwe kujya ku mugane w'Uburayi inshuro zirenze imwe. Ajya muri Norvège ahantu hose akora test. Byanga. Premier League namujyana byanga garuka. Yagiye rero muri za Intensity. Uje neza Robert Koro. Yitabye Imana rwose. Yes, tujye Uburayi mu kanya rero ariko vazi ntantu handi watujyanira. Cyangwa mbaze nkujyane muri Jackie Safari Limited. Ngezayo rwose. Yewe nahise mfata umwanzu. Mbano mudukurikiye bigo. Kugira ngo babanze banyimure na stress ndebe ukuntu bimera. Bigo banyenganda societe. Ufata izi nimero. Bantu ku giti cyanyu mwifuza kwimuka. Mukimurwa n'abantu b'abanyamwuga. Nta mpamvu yo kujya kurushakisha ngo urumva ngo harango hashobora kuba haparitse umuntu ukanamubura. Kavuga hamagara uti nyabugogo nta ubonera hafa aho bagupakira mu modoka itwara ibicanga ukagerayo matora yuzuye kandi ugerayo n'umundi we w'imutura aryama ukagerayo matora yuzuyemo umucanga mana yange we fata abanyamwuga Jack Safari Limited ni ikigo nyarwanda gishinzwe kwikorera imizigo gutwara imizigo yose ipakirwa nko kwimura abantu kwimura ibintu n'ibindi byose byakenerwa mu gutwara aba bivanwa hamwe bijyanwa handi mu gihugu hose bitwa Jack Safari. Ni ikigo rero gifite uburenganzira lisansi cyahawe na RURA kuko cyujuje byose nacyo cyonyine gishobora kuguha fakture ya IBM kugira ngo izagufashe bakubikira n'amakuru. Nuvuga ngo ushobora kuba warimutse igihe iki n'iki ariko ukazajya gutyo bajya muri comptabilité bakagushakisha mu bintu bya audit bakabura impapuro zigiye wimukiye uhita ugenda bakakubwira bakaguha sushi ya IBM wishyuriyeho fakture bati ngiyi ugatubika ko mu myaka itatu ko nari narimutse ngo nari narabuze ayo mafaranga uburyo nyisobanura ibyo byose. Bubaho rero Jack Safari ukeneye kwimura ibintu uko byangana kose cyangwa kwimura ibintu byo byose wakenera nyine wabonye ko nkubo bafite isoko barimo kujyana mu vero ku bigo byose byo mu gihugu ejo twarahuye bamanuka ari bagiye mu majyepfo kubura bari bagiye bubaho rero uko rwazi cyane cy'isenyi iwanyu nyine bavuga 07 nimero yabo ya Jack Safari ni 07 81 500 555. Bafite na email jacksafarilimited12@gmail.com. Bubaho cyane mukana turaje rero tujya Burayi turebe uko byifashe.